kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo Imana ibahe umugisha. Muri uyu mwanya tumaze igihe twiga ibyigisho bitandukanye n'uyu munsi tujye kwiga icyigisho ndongera kugira ngo nongere mbararikire kugikurikira cyane kandi buri muntu wese azirikane neza ibyo tugiye kwiga kuko birakomeye kandi bishobora gukiza ubugingo bwe naramuka bihaye agaciro. Ndagira ngo nongere nibutse abantu bashobora kuba badukurikira ibyigisho bari kureba kuri YouTube yibuke neza gusiga kanze kuri subscribe kandi ajye yibuka no kubisharinga bihe nabandi kandi ajya bikunda nta kibazo hanyuma dufatanye kubwiriza ubutumwa cyane. Igihe tuzaba turi kugenda dutanga bino byigisho cyangwa se twasharinze nibwo bikugeraho neza kugira ngo n'ibindi dushyizeho uzajye ubibona kandi ujye ukanda kuri yanzogera imwe ya notification kugira ngo uyigire on kugira ngo igihe cyose uzajya dushyiraho icyigisho igisona hanyuma uhita ukireba. Imana rero ibahe umugisha. Ngira ngo ibihe tugezemo nibihe bikomeye cyane, nibihe biteye ubwoba kandi nibihe bidasanzwe, nibihe bidasanzwe cyane. Nizo mpamvu uyu munsi tugiye kwiga icyigisho gikomeye kivuga ngo amazi agiye kurenga inkombe. Amazi agiye kurenga inkombe. Reka twicishe bugufi nanone tubanze dusenga Imana. Data mwiza uri mwijuru turagushimye izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turakuraritse cyane kugira ngo wibera aha hantu. Turakuraritse cyane kugira ngo iki cyigisho tugiye kwiga mwami gikore ku mitima yacu. Gidushoboze gufata ingamba zidasanzwe. Dore isimaze kononekara mwami. Turakwinginze cyane ngo twebwe umwuka wera tubeho kandi twebwe umwuka wera dukorere ibitangaza. Iki cyigisho kituvane ahabi cyane. Kituvane ku rugero tugezeho hanyuma kituzamure kitugeze ku rugero rwo hejuru mu bijyanye no gukiranuka. Tugenderere mwami. Hehereza imitima yacu yumagaye yakakaye. Turakwinginze ngo tunagure. Turakwinginze kugira ngo dukureme inkamba zose. Mwami iki cyigisho reka kidukoreremo tukwambaje mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uyu mwanya nkuko nari kubabwira tugiye kuganira ku cyigisho kivuga ngo amazi agiye kurenga inkombe. Ubundi iri jambo amazi agiye kurenga inkombe rikoreshwa igihe ibintu bigeze ahantu hakomeye cyane ku buryo ibintu bishobora kugera ku rwego bitari bugira igaruriro. Rero ndagira ngo buri muntu wese yite kuri aya magambo akomeye cyane. Amazi agiye kurenga inkombe. Bibiliya itubwira yuko Imana iremye imaze kurema umuntu, yaremye umuntu atunganye. Ndetse igihe kiza kugera twabonye neza ko Kayini yaje kwica Abeli. Hanyuma uhereye icyo gihe Imana iza gusimbuza Abeli hanyuma imusimbuza uwitwa Gaseti. Uhere icyo gihe abaho imbyaro ebyiri, urubyaro rwitwa rwa Satani ndetse n'urubyaro rwitwa urw'Imana. Hanyuma icyo twagiye tubona neza nuko ijambo ry'Imana rigenda rivuga uburyo urubyaro rw'Imana rwagiye rukura ndetse n'urubyaro rw'abantu kugeza igihe noneho imbyaro zikomoka kuri Kayini zikwiriye mu isi, imbyaro zikomoka kuri Seti nazo zikwira mu isi, ariko bamwe bakitwa urubyaro rw'Imana abandi bakitwa urubyaro rw'abantu. Kubera ko Seti yari umukiranutsi urubyaro yabyaye rwa urubyaro rw'Imana, ariko kubera ko Kayini yari umunyabyaha yabyaye urubyaro rw'abantu cyangwa se abana b'abantu. Nuko iyo tugeze mu gice cya gatandatu cya Bibiliya tubwirwa uburyo Imana yageze ku rwego ibona ibyaha bimaze kuba byinshi cyane. Reka dusome mu itangiriro igice cya gatandatu guhera ku murongo wa mbere. Itangiriro gatandatu murongo wa mbere gukomeza hararitse ngo abantu batangiye kugwira mu isi babyara abakobwa. Abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ari beza, barongoramo abo batoranije bose. Uwiteka aravuga ati, umwuka wanjye ntazahora ruhanya n'abantu iteka ryose, kuko ari abantu b'umubiri. Nuko rero iminsi yabo izaba imyaka 120. Muri iyo minsi abantu barebare banini bari mu isi no mu gihe cyo hanyuma abana b'Imana bazimaze kurongora abakobwa b'abantu babyarana nabo abana aribo za ntwari za kera zari birangirire. Murongo wa gatanu, kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi, kandi kwibwira kose kw'imitima yabo itekereza ari kubigusa iteka ryose. Uwiteka yicuza ko yaremye abantu mu isi, bimutera agahinda mu mutima. Uwiteka aravuga ati, nzarimbu
nzahindura abantu naremye mbatsembe mwisi uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere kuko nicujije yuko nabiremye ariko Noa agirira umugisha kuwiteka. Haleluya. Reka dushime Imana cyane mu buryo bukomeye. Hano tubonye ibintu bikomeye bigaragaza uburyo abantu bononekaye. Abantu batangiye kujya mu byo kwanga Uwiteka bajya mu byaha barononekara kugeza Uwiteka ubwe. Igihe Uwiteka ubwe yicuze cyatumye arema abantu. Nanaho kugeza igihe afata umwanzuro wo kugira ngo azarimbure ibintu byo kwisi byose. Buriya ntimugire ngo umwuzure mu gihe cyano wa warimbuwe abantu bo barimbuye abantu bose bari bari kwisi y'icyo gihe yari ituwe abantu bose n'ibyatsi n'amatungo bikarengerwa ntugire ngo byari ibintu bishimishije Uwiteka. Ahubwo Uwiteka byari byageze ku rwego byarenze ihaniro byari byageze ku rwego Imana ibone itabyihanganira ngo Uwiteka yicuze icyatumye arema abantu. Ariko bavuze ikintu gikomeye cyane baravuze ngo ariko no wawe agira umugisha kuwiteka. Ndumva nifuza ko wowe utkurikiranye kino cyigisho muri iyi si maze kononekara cyane muri iyi si maze kwangirika cyane muri iyi si teye agahinda cyane ndifuza ko nibura wowe wagira umugisha kuwiteka. Kandi nagira ngo mbabwire kugira umugisha kuwiteka ni ibintu nabyo ubwabyo biharanirwa. Ntabwo umuntu azaba yibereye mu byaha hariya, ntabwo umuntu azaba atitaye ku by'Uwiteka, ntabwo umuntu azaba ahuze muri gahunda ze, ntabwo umuntu azaba yarataye iby'Imana narangiza ngo agire umugisha kuwiteka. Kubera yuko umugisha n'ubundi ubonwa n'abanyamugisha. Ndashaka kubabwira ikintu gikomeye cyane. Imana imaze kwicuza icyatumye irema abantu, byatumye ishyiraho gahunda ku buryo abantu bo ku isi uvanyemo umuryango wa Noa ndetse n'ibindi byaremwe bikeya nk'uko byatoranijwe nibyo byagombaga kuroko ku mwuzure naho ibindi byose byararimbuwe kugira ngo Imana mbese Imana itangira bundi bushya. Rero ibyo byari ibintu bikomeye cyane kandi umuntu wese agomba kwitondera. Kandi iyo turebye ariko irebye hano ngo umurongo wa gatatu nashaka ko tuwutindaho ngo umwuka w'Imana ntabwo azahora aruhanya n'abantu. Umwuka w'Imana ntabwo azahora aruhanya n'abantu. Biragaragara neza ko hari igihe umwuka w'Imana udukurikirana cyangwa ukurikirana umuntu ashobora kugeraho akamwihorera akareka kuruhanya nawe. Ibi bintu rero ndagira ngo mbanze mbabaze. Ese ibi bintu murumva ko bishoboka? Yego. Hari abantu benshi usanga ari kuvuga ngo reka ngo Imana ni nyarukundo, ngo Imana ni nyamuwe, ngo ibintu ntiyabikora, ngo ntiyareka abantu, ngo abantu ni benshi, ngo ntibarimbuka. Hana ijambo ry'Imana ravuze ngo umwuka w'Imana ntazahora ruhanya n'abantu. Kandi none iyo turebye muri Yesaya igice cya 55. Nanone amagambo nkayo Uwiteka yarayavuze. Yesaya 55 tuharebe. Yesaya 55 guhera ku murongo wa mbere turamanuka tugeze ku murongo wa 13 ngo yemwe abafite inyota nimuze ku mazi kandi udafite ifeza naze kandi n'udafite ifeza nawe naze nimuze mugure murye nimuze mugure vino n'amata mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi. Niki gituma mutanga ifeza mukagura ibitari byo kurya nyakuri? Niki gituma mukorera ibidahaza? Mugira umwete wo kunyumvira mubone kurya ibyiza ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho. Murongo wa gatatu mutega amatwi muza aho ndi munyumve ubugingo bwanyu bubone kubaho nanjye nzasezerana namwe isezerano rizahoraho ari ryo mbabazi zidahwema Dawidi yasezeranijwe. Murongo wa kane dore mutanze umugabo wo guhamiriza amahanga akaba umwami wa moko n'umugaba wayo. Dore uzahamagara ishyanga utazi kandi n'iryari ritakuzi rizakwirukiraho kubw'Uwiteka Imana yawe kubw'Uwera wa Isirayeli kuko azaba aguhaye icyubahiro. Gatandatu uhatinde cyane nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa nimumwambaze akiri bugufi umunyabyaha nareka ingeso ze ukiranirwa areka ibyo yibwira agarukira Uwiteka nawe aramugirira ibambe agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Erega ibyo nibwira si ibyo mwibwira kandi inzira zanyu si zimwe n'izanjye niko Uwiteka avuga nk'uko ijuru risumba isi niko inzira zanjye zisumba izanyu nibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira nk'uko imvura na sherege ibimanuka bivuye mu ijuru ntibisubireyo ahubwo bigatosa ubutaka bukameza imbuto bugatoshya n'ingundu ubugaho mu by'imbuto nushaka kurya bukamuha umutsima niko ijambo ryanjye riva mu kanwa kanjye rizamera ntirizagaruka ubusa ahubwo rizasohoza ibyo nshaka rizashobora gukora icyo naritumye.
12 muzasohoka n'ibyishimo, imisozi n'udusozi bizaturagara biririmbira imbere yanyu, ibiti byose byo mu gasozi bizakoma mu mashyi, mu cyimbo cy'umufatangwe hazamera umuberoshi, mu cyimbo cy'umukeri hazamera umuhadasi, bizubahisha izina ry'Uwiteka, bikaba ikimenyetso gihoraho kitazakurwaho. Nsomye kino gice amagambo yagaragaraga nk'ari menshi, ariko Uwiteka ni gice aradikiramo abantu kugira ngo baze ati nimuze mugure amazi, nimuze mugure ibyo kurya, nimuze mudatanze ifeza. Ibi ngibi ari kuvuga na agakiza k'Uwiteka, akoresheje ijambo kugura, ariko agakiza ntago kagurwa, akora ijambo kugurwa kugira ngo agaragaze neza ko bihenze, ariko nanone avuze ngo muze mugure ku buntu. Mbese mwigeze mubona umuntu waguze ku buntu? Kuwiteka rero agakiza arabwirwa ngo nimuze mugure ibyo kurya kubuntu. Mu yandi magambo yanze kubabwira ngo nimuze mbibahera ubuntu, akoresha ijambo mugure kugira ngo agaragaze ko ari iby'igiciro, ariko kandi ko atabigurisha ahubwo abitangira ubuntu. Rero arangije aravuga ati nimuze aho ndi munyumve, mubashe kugira kubona umubyibuho, mubashe kugubwa neza. Arangije arababwira ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa. Iri somo ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa ku murongo wa gatandatu, biragaragara neza ko hari igihe abantu bazashaka Uwiteka atakiboneka. Bisobanura iki rero? Abantu benshi bazi neza yuko batekereza neza ko kuri iyi si bitazarangira, bitazagera igihe abantu bifuza Uwiteka nibamubone, kubera ko bavuga ngo imbabazi ze zihora Uwiteka ryose. N'ubundi muri ubwo buryo bwo kumubura hazaba harimo imbabazi ze, kubera yuko bazaba barifuje kutamubona, bazaba bari baramwanze. Kubw'ibyo rero icyababera kiza nuko abayegeye hirya gatoya, hanyuma bakabaha amahoro kubw'ibyo akababaheye urukundo rwe. Rero aravuze ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa. None ndashaka kubabaza, niba bigaragara neza yuko hari igihe kizagera Uwiteka agashakwa ntaboneke, birumvikana ko ibyo bigomba kuzabaho abantu bakiri ku isi. Birasobanura iki? Birasobanura ngo igihe abantu bazaba bakiri ku isi, hari igihe kizagera abantu bakaba bashobora gushaka Uwiteka ntibamubone. Kubera ko nanone twabonye ngo umwuka w'Uwiteka ntazahora ruhanya n'abantu, ngo kubera ko ari abantu b'umubiri. Birumvikana rero ngo hari igihe kizagera mwuka w'Uwiteka agakurwa ku bantu, hanyuma barangiza bakamwifuza ntibamubone, bagashaka n'imbabazi z'Imana ntibazibone. Tugeze ahantu rero hakomeye cyane, nibaza ngo ese aho igihe cyahanuwe cy'uko abantu bazashaka Uwiteka bakamubura ntabwo cyaba cyenda gusohora? Hanyuma muvandimwe wo nkurikiranye ahari wenda kikaba kigiye gusohora, wenda warakira imbabazi z'Imana kikaba kigiye gusohora, wenda wariyunze n'Imana kikaba kigiye gusohora, imico wabwiye warayishyize mu bikorwa, cyangwa kikaba kigiye gusohora kigasanga ya mico wagomba gushyirwa mu bikorwa, wa buryo Imana yigeze kubwira, bya bindi Imana yagusezeranije, bya bindi Imana yakuganirije, bya bindi kibwiriza wumvise, bya bindi wumvise ushaka gufatira imyanzuro, ukaba icyo gihe uzaba n'ubundi utarabifatira imyanzuro kandi wumva ushaka kubifatira imyanzuro. Ndagira ngo nsaba umuntu wese kugira ngo afate imyanzuro hakiri kare, kubera ko hari igihe Uwiteka azashakwa ntaba kiboneka. Ndetse amagambo ameze nk'aya aboneka muri Amosi igice cy'umunani umurongo wa 11 ndetse na 12. Haranditse ngo dore iminsi izaza ni kuwiteka Imana ivuga, nzateza inzara mu gihugu, ntizaba ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi, ahubwo izaba ari iyo kumva amagambo y'Uwiteka. Kandi bazajarajara bava ku nyanja imwe bajya ku yindi, bazava ikasikazi bajya iburasirazuba, bazakubita hirya no hino bashaka ijambo ry'Uwiteka be kuribona. Uwo munsi inkumi nziza n'abasore beza bazicwa n'inyota. Ndashaka kubumvisha kino kintu, ndagira ngo tucyumvikane neza. Ubu ni ubuhanuzi bugomba kuzasohora igihe abantu bazifuza ijambo ry'Imana ntibaribone. Dore ubu ngubu twirirwa tubwiriza mu buryo bukomeye cyane, tugashyiramo imbaraga izo arizo zose kugira ngo tubwirize abantu, tugashyiramo amafaranga kugira ngo tubwirize abantu, tugashyiramo igihe cyacu kugira ngo tubwirize abantu, tugashyiramo uburyo bwose bushoboka, imbaraga zishoboka nyinshi kugira ngo tubwirize abantu, kugira ngo hari igihe kitazarenga kikarenga abantu bataraburiwe. Ibyo ngibyo tugerageza gushyiramo imbaraga kubera ko tuzi ko igihe kigiye kurangira. Ariko neza nagira ngo mbabwire ngo igihe kizagera ubwo abantu bazifuza ijambo ry'Imana ntibaribone, igihe kigiye kugera ubwo abantu bazifuza amazi y'ubugingo bakayabura, igihe kizagera ubwo umuntu azajya ava hano agakubita mu gihugu igihugu ashaka ijambo ry'Imana akaribura, agakubita ku nyanja, hano bavuze ngo azajya ava ku nyanja ajye ku yindi, azava kuri Atlantika yirukanka ajye kuri Mediterane, ave kuri Mediterane ajye ku kiyaga runaka, ave ku kiyaga runaka. Mu yandi magambo abantu bazataraverisa isi
isi yose bagenda bashaka ijambo ry'Imana ariko ngo icyo gihe ntibazaribona bazifuza amazi y'ubugingo ariko byararenze twabonye neza ngo umwuka w'Uwiteka ntazahora ruhanya n'abantu kandi turabona ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa noneho baratubwiye ngo abasore beza n'inkumi nziza abagabo beza abantu bagize gute ngo bazirukanka ngo bashaka ijambo ry'Imana be kuribona mbese ibi bintu wigeze ubibona ndagira ngo mabwire ko igihe kigiye gusohora kandi niba mu byukuri mutarabibonye niba mu byukuri hari abantu batarasobanukirwa barebye nk'ibyabaye muri coronavirus kandi akangaka karagatonyanga mu nyanja igihe gikomeye cyo gushaka imana igihe gikomeye cyo gushaka iby'Imana ishaka igihe cyo gushaka ijambo ry'Imana igihe cyo kwifuza ibibwiriza igihe cyo kwifuza amasengesho kiri hafi kuzagera igihe abantu barigeraho ariko bakabikora imburagihe abantu bagiye kuzihana imburagihe kandi bitagishobotse ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa mbese iki gihe murabona kizasohora ryari kubera ko iyo urebye isi igeze ahantu habi cyane abantu bamaze guhinduka mu buryo bukomeye cyane ndetse Yesu yaravuze ngo uko byari bimeze mu minsi ya Noa ngo no kuza k'umwana w'umuntu niko bizamera ngo bararyaga baranywaga ngo kugeza igihe ngo bakora ibishoboka byose ngo bararongoraga bagiraga gute ibyo ngibyo birumvikana neza uko ibyabaye mu gihe cya Noa byari bimeze uko byari bimeze mu gihe cy'Isodomu n'Igomora n'ubundi ngo ariko bizongera kumera ese murabona dutegereje ikinga niki kugira ngo hari ibyo bintu bidusohoreho mfite ubwoba cyane ko abantu bashobora kuba bari kuninira ko abantu bashobora kuba bari gutinda ushobora kuba warumvise ijambo ry'Imana kera ushobora kuba warumvise ijambo ry'Imana vuba ukavuga uti nzafata umwanzuro kandi iri jambo nzarigenderamo ariko na bugingo n'ubuka bukizarira na bugingo n'ubuka butarashyira umucyo mu bikorwa wabwiwe na bugingo n'ubuka butaragendera mu nzira hawe ndatinya yuko igihe cyazakurangiriraho kandi Imana yari yaraguhaye igihe mbese murabona isigeze he reka mabwire ahantu isigeze isigeze harindi muka cyane kugeza ku rwego ndagira ngo umwumve neza ko isi maze kugera ku rwego igiye kurenga iby'Isodomu n'Igomora ndagira ngo mbabwire ko isigeye kurenga ibyo mu gihe cyano wa isigeze ahantu habi cyane ku buryo Uwiteka ageze ku rwego rwo kuyirakarira mubirebye neza kuri iyi si ubu tugeze ahantu abantu noneho bahatirwa ubutinganyi ibaze aho mbere abantu baratinganaga no muri biriya bihe abantu bakoraga ibyaha by'ubutinganyi nka za Sodomu na Gomora baratinganaga ariko nta muyobozi mu bya politiki wabihatiraga abantu ngo babikore ariko ubu ngubu tubona nk'ubu leta za Amerika ndetse n'ibindi bihugu cyane cyane zira leta zifata ibyemezo zamaze kugenda z'ubwazo zifata imyanzuro zikajya zihatira ibindi bihugu ngo bibikore ku ngufu urumva neza yuko tugeze ahantu habi cyane kuri iyo ngingo ugereranije n'ahandi ibihugu byinshi cyane nibuka nka za Uganda bigeze kugeraho batora itegeko baravuga bati ubu ngubu tuzajya duhana umuntu ufashwe ari umutinganyi n'iki ariko induru zaravuze barahaguruka barahaguruka bisoza nabo bivuguruje baravuga bati twaje gusanga inteko itora ntabwo yari yujuje umubare w'abantu n'ibindi byinshi barabicangacanga kugira ngo bize gusoza kubera ko stress yababaje nyinshi yaturutse mu bihugu byitwa ngo byateye imbere yaturutse muri Amerika n'ahandi bisoza nabo ubwo bafashe umwanzuro wo kwivuguruza ibihugu ndagira ngo mbabwire ubutinganyi bugeze ku rwego rukomeye cyane aho usanga ndagira ngo mbabwire yuko hari ikintu cyantangaje mbere ya coronavirus hari kugenda habe iminsi mikuru yitwa ngo ni yabatinganyi ndibuka umunsi mukuru wabereye i Roma umunsi mukuru wabereye i Roma witwaga ngo ni umunsi w'ubwibone no kwiyerekana by'abatinganyi ubwo kandi aho hahitazamo abantu bagenda bagafata ibitsina bakabitemaho bagashyiraho ibindi abagira gute mva haba harimo imwanda biba ari imyanda bikomeye cyane ariko tugeze muri iyo si aho usanga ibihugu bigeze kuri urwo rwego naho ze ndi kureba ndeba ubushakashatsi bwari buhari numva birantangaje cyane aho bavugaga ngo hafi kimwe cya kane 25% by'abaturage ba Amerika ngo nabatinganye bavuga ngo ubutinganyi mu bihugu bya Espagne biriya byagiye byibasirwa na za corona ngo byari bigeze ku rwego rw'ubutinganyi ku rwego rukomeye cyane kubera ko ngo byatangiye kugirwa amategeko muri za 60 n'ikindi gihe
ibihugu nka za Canada bigeze ku rwego rubi cyane, ibihugu mbese byitwa ngo nibyateye imbere bigeze kure cyane ku bijyanye n'ubutinganyi. Kandi nagira ngo mbabwire ngo no muri kino gihugu cy'u Rwanda ubutinganyi buri kugenda bwiyongera cyane, kandi buragenda bugendera ku ibaba ry'ibizira, buragenda mu mwijima ku buryo ushobora kugira ngo ntabyo. Ariko nashaka kubabwira ngo abantu bari kononekara kandi bo bazi uko ngo bari gutera imbere, ngo ni uburenganzira bwabo, ibintu ngo ni uburenganzira bw'abatinganyi, ngo nabo n'abantu nk'abandi, ngo nabo ngo ni ibiki byose. Ibyo bintu ni ibintu bikomeye cyane, ariko bimaze kugera ku rwego rukomeye. Ndagira ngo mbabwire ngo umwami witwa Asa mu Buyuda, uwe yafashe umwanzuro abantu bose barabatinganyi bafatwaga, yaraboheraga bakabahana bikomeye cyane. Ndetse ngo n'umuhungu we Yehoshafati agiye gusubukura ku ngoma ye, ngo yahise aheraho se yarasubikiye, arangije nawe ngo aca abatinganyi mu gihugu cyose. Ariko twebwe ngaha aho bigeze ubu ngubu bigeze ku rwego nk'ubihugu byateye imbere, iyo umuntu ari umutinganyi ibyo bintu bibari imari ku buryo agenda bicuruza akavuga ati je mwari muzi ko ndi umutinganyi, mbese ubwo ngubwo ni inkunga n'iki byose. Abantu bagakora amasosiyasiyo bati twebwe rwose turabatinganyi turabyemera, mbese ugasanga byabaye nk'ishema kuba umuntu ari umutinganyi. Ndashaka kubabwira ngo isigeze ahantu habi cyane kandi irenda kurimbuka, tugeze ahantu ubusambanyi bwabaye bwinshi cyane ku rwego rukomeye cyane, byagezeho ku rwego isi bahimbira uburyo bwo kugira ngo bajye basambana neza. Ariko mu by'ukuri be kwandura izo ndwara batekerezwa ko bagomba gukorerwa udukingirizo. Ubusambanyi bumaze kugera ku rwego rukomeye ku buryo umuntu avuga ati nishyiramo agakingirizo narangiza noneho nkabikora nta kibazo kiraba gihari, ikibi nuko naba ntafite agakingirizo. Aho rero na hantu bigeze bikomeye cyane, ubusambanyi umageze kugera ku rwego rukomeye cyane ku buryo bigaragara yuko isigeze ahantu habi. Ndashaka kubabwira ko ubusambanyi buri mu byaha bikomeye byarimbuye iriya mirwa ya Sodomu ndetse na Gomora, ndetse n'isi ya mbere yarigeze ku rwego rw'ubusambanyi. Ndashaka kubabwira yuko ubu ngubu tugeze mu isi aho ubujura bukataje cyane, ndetse byamaze kurenga gukora mu mufuka, byamaze kurenga kuza bagatobora amazu, byamaze kurenga kwibisha imbunda, ubu byageze ku rwego noneho kwiba bisigaye bikoreshwa n'ikoranabuhanga. Ugajya kumva ngo banke runaka ngo mu mwaka uyu n'uyu ngo yagabweho ngo ibitero ngo 2,200 ngo byashakaga kugira ngo biyisahure. Amabanke menshi arasahura binyuzwe mu ikoranabuhanga, amakode menshi aragenda agakurwamo amafaranga akagenda mu buryo budasobanutse. Ubujura bumaze kugera ku rwego rukomeye, kandi n'abacuruzi bamaze kwiga ubwoko bw'ubujura bwinshi cyane, ndetse n'abacora bajya mu mahanga bamaze kwiga ubwoko bw'ubujura. Mbese uko ubujura bamwe biga ubujura n'abandi biga ubujura n'abandi biga ubujura, ku buryo ubicyaha cy'ubujura kimaze kuba ahantu hatandukanye. Isigeze ahantu buri tegeko ry'Imana ryose rimo rirwanywa kandi rikicwa ku rwego rukomeye. Aho ngaho rero niho tugeze, ubu tugeze ku rwego abana basuzugura ababyeyi ku rwego rukomeye cyane, aho umwana agera ku rwego abwira umubyeyi we ngo ntuzongere kumbyara. Umwana aho agera ku rwego asigara arabaye kigenge, umubyeyi akaba atavuga. Ubu noneho hari ikintu kiriho cyitwa ngo uburenganzira bw'abana. Uburenganzira bw'abana ubu ababyeyi ntibakivuga, ibintu byose byinjiye ngo ni uburenganzira bw'abana. Umubyeyi aravuga umwana yarangiza umwana akigira gutya akaba atekereza ngo niba nkubita ngo nanjye ndajya kurega kubera ko ni uburenganzira bwanjye, abantu barimo barica uburenganzira bwanjye. Ibyo bintu byitwa uburenganzira abantu bajya bumva ko ari no kurenga inzira. Nubwo ngo abantu igihe bakomeza gukuririza ikintu bitago ni uburenganzira bwabo, kandi bari kujya kure y'Imana bajye bamenya ko bari kurenga inzira nyine. Ibyo rero tugeze ahantu bikomeye cyane ku rwego ruteye ubwoba kandi birarenze cyane. Ubu ngubu abarezi byarabagoye cyane kubera ko umwana ni ntakorwaho, umwana ntavugwa. Umurezi niba agize gutya akavuga atumva mwana haguruka wicara aha, uburenganzira bwanjye bunyemeza ko ngomba kwicara aho nshaka, uramuvuga urabizira. Ntabwo mvuze ngo umukubite, simvuze ngo ugire gute, ariko byonyine no kumugira inama yarangiza akimyoza akajya kukurega winjiye mu burenganzira bwe. Aha tugeze ahantu isi yamaze kudubikwa mu byaha bya bindi by'inkoraruguma biteye ubwoba, ku buryo kuyigarura ngo yongere ibe nzima bizaba ikibazo gikomeye cyane. Yesu ashimwe.
Ndashaka kubabwira ngo ubu tugeze ku rugero ubu ngo umuryango wataye agaciro. Imana yaremye umugabo n'umugore kugira ngo babane karamata iteka ryose. Ubu ngubi Imana yari yavuze ngo aba babaye umubiri umwe kandi bagatezerana bakavuga ngo tuzabana twaba tubyaye cyangwa tutabyaye, dutunze cyangwa tudatunze, urwaye cyangwa uri muzima, abantu bagasezerana ibintu nk'ibyo. Isi yamaze guhimba ubundi buryo bw'ibijyanye n'ibijyanye n'ingo. Ubu ngubu bigeze ku rwego abantu basigaye basinya za kontra z'imyaka ibiri, by'imyaka itatu, imyaka itanu, umuntu yabona yitwaye neza akamwongeza akongera agasinya kontra. Ibyo bintu rero byose ni ibirwanya ubushake bw'Imana, kandi abantu bose binjira muri ibyo bintu ashobora kuba bikora nasenga ze ngo arasenga ngo biragenda neza. Ariko kandi ndagira ngo babwire ko ari ibintu Satani yazanye. Satani yabanje kuzanya ibintu byitwa ngo ni ivangura mutungo risesuye. Nta gihe na kimwe Imana yigeze ibwira abantu ko bazasezerana ivangura mutungo risesuye. Ariko Satani agenda ahimbira abantu ibintu bidasanzwe. Ubundi abantu iyo basezerana ubundi ko Imana yabipanze riba rivanga mutungo risesuye. Ibirenze ibyo ngibyo byose byagiye bituruka ku mubi. Bamwe ngo bazavanga umuhahano, abandi ngo bazavangura bisesuye. Ibyo bintu byose ni ibintu Satani yagiye ahimba abizana muri iyi si, none abantu barabigenderamo. Isi igeze ahantu hakomeye cyane kandi habi cyane. Ubu abantu barimo barasaba za divorce, ubu ingo zirasenyuka ku rwego rukomeye cyane, umuryango warajaragaswe cyane, kandi hari amagahunda menshi agenda abaho agenda asenya imiryango. Ujya kumva kumva ngo hariho umuryango w'abatinganyi, ukabona umugabo arimo aragenda n'undi mugabo ngo ngwe ni sheri wanjye, ngo uyu ngo umugore aragenda n'undi mugore. Noneho biratangaje cyane, aho gye byanantangaje kugeza nubwo nko muri Amerika ibi nzabivugaho nitonze, aho itoro ry'abadivantisi umunsi wa karindwi naho ikintu cyitwa ubutinganyi kiri kugenda gishaka kwinjira. Nko muri Amerika hari umugore umwe washingiye umuryango w'abatinganyi arangije arababatiza. Ibaze umugore agize kuba abaye pasitori ari umugore arangije noneho agiye kubatiza, arangije abatiza abagore babatinganye. Ibi ni ibintu bikomeye cyane. Iri shyano rero ririmo riragenda rigwa, kandi ashaka kubabwira ikintu gikomeye cyane nuko ubu ngubu amadini atandukanye yarabyemeye cyane, cyane cyane amadini yo mu bihugu byitwa ngo byateye imbere, ariko biri kugenda byototera ndetse n'ino migabane yacu ya Afurika. Ugasanga wajya kubona ukabona umuntu upasitori ahagaze imbere y'abantu arimo arabashingira afite bibiliya mu ntoki ari gushingira abatinganyi kandi agasoma. Isi igeze ahantu habi, ntabwo isi igeze igera ahantu. Reka mbabwire, ntabwo abantu bigeze bakinisha ibintu by'Imana bene ako kageni. Bantu b'Imana, ndagira ngo buri muntu wese atekereze niba adateje imyangaro muri iyi si. Ubu ngubu ndashaka kubabwira yuko ubu ngubu abapasitori nyine bashingira abatinganyi. Ndetse mu bihe byashize natangajwe nuko na papa we papa Francis ubwe yaratangaje ati rwose abatinganyi nta kibazo, abatinganyi nimubazane, abatinganyi barakenewe, abatinganyi nta kibazo, abantu batingane n'abantu nk'abandi nabo rwose nta kibazo. Mbese ubu ngubu ubutinganyi bwahawe icyicaro mu buryo budasanzwe. Mbese ibi bintu birageza gute? Abyitwa iyobokamana birirukanka mu byisizanye, abitwa ngo n'abanyapolitike biruke mu bibonetse byose, abantu mbese isi yose yamaze kuba kavuyo ku buryo abantu ntibazi gutandukanya ngo bavane ibishimwa mu bigawa. Mbese ibyo bintu bizageza ryari? Ngo twese turi abana b'Imana, ngo nta muriro wa gihe no muriho. Ibyo ngibyo nibyo papa yatangaje. Ibyo binyamakuru byose muragenda mubibona, nta muriro w'igihe no mukibaho. Twese turi abana b'Imana, nta kurimbuka kuzabaho. Ndetse Adamu na Eva nabo ntabwo babayeho. Ndagira ngo mabwire ikintu gikomeye, tugeze ku rwego abantu barimo bahanga udushya. Abantu barahanga udushya mu byaha, kugeza ubu umuntu aragira gutya akavuga atari ko ubu nakora kahe kantu gashya. Abantu batuye ku isi bakumva ko nsobanutse, ko mbese ndi umuntu uhanga udushya bidasanzwe, agahita avuga atari ko uyu munsi wahita nshyingirana n'imbwa yanjye. Abantu bagataha ubukwe, umuntu w'umugabo muzima ugasanga ari imbere y'imbwa arimo aravuga ngo sheri wanjye, ngo dore nkwambitse impeta imbere y'abantu. Ibyo bintu ni amahano akomeye cyane, ntibyigeze bibaho. Ukabona umuntu w'umugore ari imbere y'imbwa avuga ngo mugabo wanjye mutware wanjye, dore nanjye nkwambitse impeta, agasoma amasezerano mu gitabo imbwa yarangiza nayo ngo ubwo simbwiri gusoma koko. Abantu barimo barashingiranwa n'ingurube.
umuryango wamaze guta agaciro ibintu byarivanze muri iyi si ku buryo wibaza aho iyi si iri kugana nihe. Ndashaka kubabwira ngo Yesu yaravuze ngo ab'isi bo bari mu mubi, ndetse na Yohana yarabivuze ngo ab'isi bo bari mu mubi. Ndashaka kubabwira ngo isi igeze ahantu habi cyane ku buryo abana b'Imana bakagombye kuba bari hindi imibereho idasanzwe. Nasomye amagambo y'indirimbo yacu ya 28 baravuga ngo shaka gutungana hagomye benshi. Muvandimwe uri hano ndagira ngo nkwinginge kugira ngo ushake gutungana kuko hagombye benshi, ndetse abantu bageze ku rwego rw'uko noneho basigaye basambana n'ibipope, barangiza bagashingirana n'ibipope, umuntu akajya imbere y'abantu agashingirana n'igipope we yaguza amafaranga, barangiza bagakora ubukwe akagenda avuga ngo yemeje. Abantu barimo bararakaza Uwiteka cyane. Kandi nasomye amagambo mu gitabo kimwe aho na we yanditse ngo mwuka w'Uwiteka yatewe agahinda igihe kinini cyane ngo asigaje guterwa agahinda aho hato yarangiza kigendera. Ndetse baranditse nanone mu gitabo cy'inama zirwa itorero umuzingo wa kabiri icyigisho cya kabiri aho bavuze ngo mwuka w'Imana ari kugenda kurwa mu isi buhoro buhoro. Bisobanura ngo cyandi byo ngibyo ni mu minsi yashize, ubu noneho bigeze ku rwego abantu biragaragara ko ibintu bari gukora mwuka w'Imana arimo arigendera. Kandi nagira ngo babwire nawe muntu w'Imana ukurikiranye ibi bintu, nudashimikira ngo usabe mwuka w'Imana, nudashimikira ngo wegere mwuka w'Imana, ibi bintu nawe bikagenda bigutwara ingaramira, ibi bintu nawe bikagenda ukagenda umera nk'uwasinze izoga ziri muri iyi si, nawe bizasoza mwuka w'Imana yigendeye. Ariko ntabwo aribyo nkwifuriza, ahubwo ndashaka kuba mu ruhande rw'Imana. Tugeze ahantu ubu ngubu inzara yica benshi, abandi barimo baraga imitungo yabo imbwa zabo, abandi barimo baraga imitungo yabo ibipopi byabo. Mu gihe inzara iri kwica abantu, ubukene buri kwica abantu, abantu bamerewe nabi cyane. Ukuva umuntu ngo uyu mutungo wanjye nzawuraga iyi mbwa, uyu mutungo wanjye nzawuraga kiriya gipopi. Tugeze mu gihe isi igoranye cyane, abantu barimo bariyibagisha, umuntu ugasanga yibagishije igice cy'umubiri kugira ngo yo ngomere neza, umuntu akibagisha amazuru, umuntu akibagisha amatama, ndetse ibyo bintu bigeze ahantu hakomeye cyane. Ndetse ngira ngo mwagiye mubibona bigeze no ku rwego usanga abantu barimo bagenda bavumbura ibintu by'amahano akomeye cyane, umuntu agashaka uburyo ngo ikibuno cye ngo kibyibuha cyane ngo cyangwa ngo ibere rye ribyibuha. Ngira ngo mwumvise ibyabaye mu bihe byashize, abantu bagerageje gushaka kubyibushya ibice byabo, umuntu yajya kubyibushya amabuno yombi, ibuno rimwe rikaba aribyo ribyibuha irindi rigasigariraho, ukumva ikibazo cyavutse, ibere rimwe rigakura irindi rigasigara. Ibyo bintu ni ibintu abantu bageze ahantu ho gusuzugura Imana ku rwego rukomeye cyane. Ibi ni ibintu rero biteye ubwoba, kandi umuntu w'Imana ndasaba yuko mu byukuru bamaso kandi ukareba neza wisigeze kugira ngo nibura ubwisi rushaho gushayisha ubashe kuba uw'Imana byukuri. Ndashaka kubabwira isigeze ahantu uburyo hariho muvoma yo gutesha ubutware bw'umugabo bugahinduka ubw'umugore, hanyuma mu rwanya w'umugore hakajya umugabo. Ubu ndagira ngo babwire ko muvoma feministe nayo igeze ahantu ikora mu buryo budasanzwe. Byageze ku rwego hashyirwaho za Bibiliya, ukumva ngo Bibiliya y'abafeministe cyangwa Bibiliya feministe, ni Bibiliya ifata ibintu ikabigira ibigore. Izo Bibiliya nazo zagiyeho. Mbese ndagira ngo mbabwire ngo bigeze ahantu hakomeye cyane. Ubu n'ururimi mu bwarwo indimi zitandukanye ziri kugenda zihindurwa, zaba ari indimi nk'Igifaransa, zaba ari indimi nk'Icyongereza, usanga biri kugenda bihinduka bigenda bicurama cyane kugira ngo habashe gushyirwamo uyo gahunda yo gufeminiza ibintu byose, yo kugira ibintu byose bikagorekwa nyine bikagirwa ibigore muri ubwo buryo. Ntabwo ndi kurwanya, ntabwo ndi kuvuga yuko abagore batakagombye guhabwa umwanya nabo bakagira ibyo bageraho cyangwa se bagahabwa umwanya mu nzego runaka. Ntabwo mvuga yuko batagomba kwigishwa, singomba ko bagomba gusigazwa inyuma. Ariko ndashaka kuvuga ngo icyo abantu bari baratekereje cyangwa se icyo abantu batekereza, ntabwo muvoma feminista ari kiri gutekereza, ahubwo nuko habaho neza burundu umugore ahinduka umuyobozi, umugabo akarangiza asigaye ahindutse agiye munsi ye. Ibyo ni ikintu gikomeye cyane. Ubu byaratangaje mu Cyongereza, mbere bajya bavuga ngo dear sir, bagaca karongo ngo madam, ruwango urumva habanzaga umugabo, ubu byaracuramye, ubu ni dear madam sa. Nuko amayani magambo uyuvuze ngo ni uburinganire, ukavuga ngo ubwo ni uburinganire uzanye, nta buringanire burimo, kuko nubundi nanone uwo wabanje nanone wabicuritse.
kuko nubundi nta bundi buryo wabyandika no guhera kuri kimwe ukajya ku kindi nuramukare nubundi wanditse ngo dear madam nubundi ni hahandi rwabanje umugore nubundi rwamusumbishije umugabo niba araho ajye gushakirwa ikitwa uburinganire ibi rero ni ikintu gikomeye cyane abantu babona ari bisanzwe ariko muvoma feministe nayo ni muvoma iri gusoza imigambi ya satani kuri yisi ubu ngo nyinshi zimaze gusenyuka kubera ikintu abantu bitabwo n'uburinganire byumviswe nabi ahari wenda harimo ababitekereza mu buryo bwiza ariko plani zabyo harimo ikibazo gikomeye cyane usanga ingo ubu ngubu umugabo ntakivuga mu rugo kubera yuko mu ngo nyinshi ugasanga umugabo ntakivuga kubera yuko umugore nyine kubera ko kugerageza kumuzahura akazamuka ibintu byarakomeye cyane ubu hajeho ikintu bita emancipation ku rwego rukomeye cyane rero ibi byose n'isi igeze ahantu habi cyane ndashaka kubabwira ko kandi mabwiza ukuri ko mu gihe ubutware bumaze kuvanwa ku mugabo bwarangiza bukajya ku mugore isi zaba igeze ahantu harindi muka cyane ndetse muri bibiliya umuhanuzi Yesaya ubwe yavuze uburyo uwiteka yarababajwe cyane n'uburyo abisirayeli cyangwa ubwoko bw'Imana ngo bwari buri kubabazwa n'abana bwarangiza ngo bugategekwa n'abagore Yesaya igice cya gatatu umurongo wa 12 yaranditse ngo ubwoko bwanjye burarenganywa n'abana kandi burategekwa n'abagore nyamu na bwoko bwanjye abakuyobora barakuyobya bakarimbura inzira unyuramo ndashaka kubabwira ikintu gikomeye cyane hano yarafite ikibazo gikomeye ubwo byageze ku rwego uwiteka abona ngo ubwoko bwe butangiye kuyoborwa n'abagore yabibonye nk'ikibazo ntabwo ari uko abagore ari babi nta nubwo ari uko badakwiye guhabwa amahirwe atandukanye nta nubwo ari uko bagomba gusigazwa inyuma ariko iyo bigeze ku rwego basimbura bakagera ku rwego bafatwa nk'abagabo burundu no mu ngo ugasanga umuntu inshingano ze zahindutse iz'umugore n'iz'umugabo ntibigitandukanye ugasanga muri bo nta mutwara uhari kandi Imana yaravuze ngo umugabo ni umutwe ibyo niko bibiliya bivuga umukristo yakagombye kuba byumva gutyo Abefeso igice cya gatanu umurongo wa 22 uwiteka aravuga ngo reka twumva no magambo ngo bagore mugandukira abagabo banyu nkuko mugandukira umwami wacu kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we umugabo ni we mutwe ari we mutwe w'umugore we nkuko Kristo ari we mutwe w'itorero ari ryo mubiri we ni nawe mukiza waryo ariko nkuko itorero rigandukira Kristo aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye ahangaha baragaragaza ko umugore agomba kugandukira umugabo we umugabo ne ategetswe gukunda umugore we hanyuma isi ibintu iri gupanga byo kugira ngo umugabo azashyirwe hasi ni ibya satani reka babwire ikintu gikomeye cyane ubu ngubu mubona abantu bagenda bakoyora tugeze ahantu abantu bagenda bakoyora ibintu byose babonye ujya kumva ukumva umuntu ngo ni umuntu w'Imana wajya kumva ukumva ngo yateye ivi abantu barakoyora ibintu batazi biraturukiye mu burengerazuba ibindi biraturukiye mu burasirazuba biraturuka mu bihango ya gipagani wajya kumva ukumva umukristo ngo yateye ivi ukabona umuntu w'umugabo yagiye imbere y'umukobwa arapfukamye ngo arimo aratera ivi ibyo bintu ni imihango ya gipagani biri guturuka ahantu ariko abantu barangiza bakajya kubyohokamo wajya kubona ukabona n'abantu basenga nabo bagiye kubyohokamo ngo yateye ivi biriya bintu muzana biriya ni ibiki ibyo rero ni ukuvuga ngo ni ibintu satani tugeze ahantu isi imaze kuvangirwa ku rwego rukomeye cyane kubona umugabo ateye ivi imbere y'umukobwa ngo arimo aramusaba umubano ibyo bintu byaturutse n'ubundi muri muvoma ya feministe ariko noneho abantu barashaka gufata ibyo bintu byazanywe na muvoma zishaka kugira ngo ziteshe agaciro abagabo kubera ko satani afite gahunda yo gucurika iby'Imana kugira ngo byicurame neza neza buri kintu Imana yari ihagaritse gutya bagicuramishe noneho gahunda n'Imana yari yavuze ngo umugabo ni umutware umugore akwiye kugandukira umugabo kugira ngo mu rugo hagire uburyo runaka ndetse ibyanditswe byera biranavuga ngo niba mu rugo habaye ikibazo hakaba imburanya abantu batari kumvikana ku myanzuro bagomba gufata ariko bakaba bubaha Imana buri wese umugore akumva ibintu ari kuvuga n'ukuri n'umugabo akumva ibyo ari kuvuga n'ukuri ariko bakavuga ngo bigasoza batari kubona neza umwanzuro ngo hubahirizwe igitekerezo cy'umugabo
nukuvuga ngo igihe bigaragara ko bitari gukunda reka bose baganduke reka bose boroherane igitekerezo cy'umugabo aba ari cyo cyubahirizwa kubera ko mu buryo bwo kugira ngo hatabaho amakimbirane iryo hamerira bafasha cyane ariko se igihe imiryango izaba yamaze gucurikwa bizagenda gute bigeze ku rwego rukomeye aho mu minsi yashize murabyibuka neza papa w'ubwe yatangaje yuko bibiliya itakijyanye n'igihe yuko hari ibintu bigomba guhindurwa muri bibiliya hari mirongo itakijyanye n'igihe igomba kuvanwamo ndetse ya proposaga ko hagomba gukwandikwa bibiliya nshyashya ibyo bintu byose ni ibintu biri kugenda bibaho kandi biratambuka byamara gutambuka bisi bakabifata nk'ibisanzwe kandi mu byukuri bibiliya iravuga ngo muri Yesaya gice cya 48 iravuga ngo ijambo ry'Uwiteka rizahoraho iteka ryose rero ndagiraga abantu bitonde cyane babe maso bajya bitondera ibintu byaduka abantu bakaje bohokera mu bintu bibonetse ibyo ari byo byose bijya bibintangaza cyane amakorali yamaze kwadukana gahunda yo gukora indirimbo zabo nijoro hatabona neza ugasanga imikorere ya iliminati niri kugira nigeze kwitegereza indirimbo ndavuga ariko ino ndirimbo kwitari kubona neza byagenze gute ko mbona wagira ngo bayikoze nijoro umuntu arambwira ati oya nibyo bisigaye bigerutseho basigaye bakora indirimbo nijoro cyane hatabona bamwe basigaye bakora indirimbo harimo bya bitarabi ba mutubyiniro abandi bakajya gukorera ibitaramo muntuza muri za hoteli na hehe hose bakaba bakwishyuza amafaranga ibi bintu ndashaka kubabwira ngo tugeze ahantu habi cyane bantu b'Imana ni mutaba maso tuzisama twasandaye tubikwiga amagambo avuga ngo amazi agiye kurenga inkombe kandi amazi namara kurenga inkombe ni ukuvuga ngo abantu bazifuza kwihana bitagishobotse niba abantu batagarukiye hafi kugira ngo ibi bintu bari kugenderamo babireke amazi azabarengana inkombe ariko ukurikije aho isi igeze ibintu byamaze gukomera cyane bigeze ku rwego abakorera satani bamaze gushyiraho bibiliya ya satani iyo bita satanic bible bibiliya y'Imana abandi bakayibyazamo bibiliya ya satani yabo ku giti cyabo izo muvoma zose n'abavuga ngo bibiliya ya kuyongwa ari bigomba guhinduka bakavanamo kuzimu bakavanamo gihenomu bakavanamo ibitabo bimwe na bimwe bya Yobu Danieli n'ibyayishuwe n'itangiriro n'iki byose bashaka kugira ngo binjizemo evolution kw'abantu bakomotse ababa yihundagurika abantu bagakomoka kudusimba n'utuntu dutoya kugeza igihe bahindutse abantu ibyo ni ibintu bashaka kugira ngo bazane ndagira ngo mbabwire ngo tugeze ahantu biteye agahinda bwoko bw'Imana tugeze ahantu biteye agahinda abantu b'Imana ndagira ngo mbabwire niba waramenye Yesu ukaba umukunda ukaba umushikamyeho kandi ukaba ugifite igihamya cy'ukuri kumwe nawe ukaba ukiganira nawe ukumva biraganira ikika ukaba ukigendana nawe ukumva biragendeka ukaba ukiri umwana w'Imana wumva birimo neza gumamo guma muri Yesu ntuvemo kandi ufatishe kwageza ahantu bikomeye kandi reka nkubwira abantu benshi barimo barapandura ibintu birimo birabananira kubera ko amazi agiye kurenga inkombe iyo byageza aho ubwato bwateraganwe n'umuraba buteraganwa n'umuraba amazi miraba yabaye myinshi abantu babasabwa kugenza gute abantu baba bagomba kwikomeza ndetse haraho bigera bikaba ngombwa ko Yesu ari gutabara tugeze ahantu mutabaza Yesu umuntu w'umunyamasengesho umuntu z'Imana umuntu ukunda Imana ndakwinginze pfukama urebe yuko ubugingo bwawe wabweza kandi nubishobora ukora ibishoboka byose kugira ngo ukize bene wanyu kubera ko abantu barimo baragenda bajya kure cyane barimo bararimbuka ku rwego rukomeye cyane bigeze ahantu amafaranga yahindutse ikigirwa mana yahindutse amafaranga ubu ngubu no kuba ngo ugasanga no mu nsengero ugasanga ahantu hose ikijyanye n'amafaranga nicyo kintu kiri kuvuga umuntu udafite amafaranga akaba adashobora gutorerwa inshingano sibye ko zimaze igihe zifunze nyine umuntu akaba acuruza n'itabi umuntu akaba acuruza n'urumogi bizwa akaba acuruza se n'ibiyoga bya rikeri ariko agakomeza gutorerwa imyanya y'itorero kubera yuko bamaze kubona yuko atanga amafaranga menshi ibyo bintu tugezemo birakomeye cyane intambara ikomeye yavuze ngo abantu bageza ngo amafaranga nicyo kintu cyabaye ikintu cy'ingenzi cyane amafaranga wongera uta amafaranga ibijyanye n'agakiza k'abantu usanga ari ikibazo sindwanya gutanga amafaranga ngo akore umurimo w'Imana ariko bavandimwe ndagira ngo mbabwire abantu nibataba maso bazasanga baravomeye mu rutete bigeze abantu bakora ubukwe bambaye ubusa butsinsima muragenda mubibona murebe bigeze ahantu abantu bakora ubukwe bambaye ubusa burundu
arabaje arababambariye bakaba bambaye ubusa arababazaneye kado bakaba bambaye ubusa arabagize gute bakaba bambaye ubusa ibyo bintu tugeze ahantu mana yanjye ibintu biri muri iyi si mana bimaze kuba umwanda ntabwo nzi icyo nakora sinzi icyo navuga ariko icyo mabwira reka buri muntu wese abashe kwibera amaso kandi isi iri kohoka mu bintu reka nkubwire uko ugenda urushaho kuba modernize cyane uko urushaho kugenda utera imbere ngo uri civilize ugenda urushaho kuba civilize cyane ugenda uvuga ngo navuye hasi ntabwo ngira umuturage ugenda uzamuka ni kuba uri kujya ku rwego rwo kohoka mu bintu kandi bibiliya iravuga ngo mode yishimije ibitekerezo irinde kugendera muri mode irinde gukururwa n'ibigezweho bya buri kanya irinde kuguruka mu bibonyetse byose irinde kuba kaziitereyemo ngo uguruke mu biguruka byose ndashaka kukubwira ngo wowe hagarara kandi utegereze isezerano ry'Imana utuze amagambo y'abantu uyihorere ibiseko by'abantu ubyihorere induru z'abantu uzihorere wowe ugendane n'Imana yawe wisengera Imana yawe uturize mu masezerano yayo hanyuma Imana izagaragaza wari umunyacyubahiro ariko reka kwirukanka mu bitakureba bigeze aho abantu basenga satani neza neza basenga ibigirwamana kandi binyuze mu madini ubwayo yabasenga binyuze mu buryo bakoze impuza madini kandi iyo mpuza madini ugasanga irimo bande bigeze ku rwego usanga harimo abakristo ugasanga harimo amadini atandukanye ya gikristo menshi za amadini atandukanye ya gikristo sinayatondagura ugasanga harimo abayisilamu ugasanga harimo abahindu ugasanga harimo abazoroaster ugasanga harimo abapfumu ugasanga harimo abakonikoni ugasanga harimo abacunyi ugasanga harimo abasenga ibibumbi garagizuba abandi n'abasenga ibiti abandi n'abasenga isi abasenga ikigwamana pacamama abandi n'abasenga za ryangombe abana mbese imyizerere y'amoko yose ya gipagani irimo aho ngaho uyose ihuriye mu kitwa inkuza madini iyoboka mana rimwe ku isi kandi abantu bazi uko ngo nukugenda ukaririmba undaga iridirimbo undakagira gute ngo twese turabana b'Imana ibintu byamaze kugera kure cyane kandi abantu barimo barajya kuzimu ndagira ngo babwire ngo banyabadini ndashaka kubabwira ngo bapasitoro nimutaba maso mugakomeza kuyobya bizera banyu mugakomeza kuba yoha mu bintu byapfuye bari mu bakuru b'amatoro bayobozi niba muko nimukomeza kuyobya abizera banyu mugakomeza kubabuza kumva ubutumwa bwiza mugakomeza kubabuza kugendera mu mucyo w'Imana mukabaroha muri ibyo bintu muri kwirohamo namwe ubwanyu ndagira ngo mbabwire ngo igihano cyanyu ntago kizoroha bigeze ku rwego ababyeyi barimo bafata ku ngufu abana babo ndetse n'abana bagafata ku ngufu ababyeyi babo ibyo bintu mujya mu byumva mu bitangazamakuru na hirya no hino bigeze ku rwego isimaze kugera ahantu habi cyane mbese wowe ntabwo uri mu bantu bateze imyangaro kuri iyi si ndakuraritse muvandimwe ushobora kuba wari wariyononye ku rwego rukomeye cyane ushobora kuba wari wariyononye ku rwego ruteye ubwoba ibyo byose ni kuvuga warabigendeyemo cyangwa ugendera bimwe muri byo ndakwinginze kugira ngo ugarukire Imana iragushaka imbabazi zikiriho tugeze ahantu hakomeye cyane tugeze ahantu za ruswa zigenda zitera imbere cyane kugeza ku rwego mu bihugu bimwe nta nubwo no kwitanga rwihishwa ntago bikina ariho ahubwo bisigaye itangwa ku mugaragaro ugasanga umuntu ni umuntu w'Imana ugasanga umuntu arasenga ariko ugasanga rya ruswa ugasanga umva ugasanga aranuma kandi agakomeza kugira ibyiringiro ngo azajya mu ijuru ibyo byaha byose ntago byatuma ujya mu ijuru kereka ni wemerera Imana ikagira ikigukoraho umuvandimwe naho ubundi ntago byagira icyo bikugezaho tugeze ahantu indwara z'ibyorezo ziza zikaba nyinshi cyane reka amabwire tugeze ahantu ibikoresho bya satani bitegura indwara z'ibyorezo bigategura indwara z'ibyorezo ku buryo bukomeye cyane hanyuma zikaza zikoreka imbaga zikaza zikoreka abantu ugasanga abantu barahagayitse cyane n'ubu turi mu gihe cy'icyorezo cya coronavirus ibikoresho biba byarakoreshejwe na satani ibikoresho bya satani biba byarateguye imishinga yo kurimbura ikiremwa muntu ku isi biragenda bigateza ibyorezo ku rwego bigateza inkongi z'imiriro bigateza imyuzure hanyuma amatongo akaboneka ahantu hirya no hino abantu bagasigara bimeze nabi iyi si tugeze bigeze ahantu habi ndagira ngo nsabe buri muntu wese kugira ngo abashe gutekereza kuri iyi si abashe gutekereza arebe neza ko ubwiza buri kuri Yesu wakiriye Yesu akakubera amahoro akakubera ibyiringiro ukaba umwana we akaguha amahoro igihe isi yose yacanganyukiwe wowe ukaba uri umwana w'Imana harya byagutwara iki harya witandukanije n'ikibi cyose byagutwara iki harya witandukanije n'abagushuka byagutwara iki bibiliya iratubwira ngo isi humanijwe n'abaturage bayo
Yesaya 24 umurongo wa 4 kugeza gatandatu haravuga ngo igihugu kirarira kandi kibaye umuhonge, isi icitse intege ibaye umuhonge, abanyacyubahiro b'isi bacitse intege, kandi sihumanijwe n'abaturage bayo kuko bisha amategeko bagahindura ibyategetswe bakica isezerano ridakuka. Aya magambo arakomeye cyane, arimo aragaragaza uburyo ibintu byose, ibi byose tumaze kubona bijyanye n'ibyaha biri gukorerwa muri iyi si. Ibi bintu byose tumaze kubona byose biragenda bigaturuka ku kintu, ku bintu bitatu bikomeye cyane, ndetse n'ukononekara kuri muri iyi si kurimo kuraturuka kuri ibi bintu. Icya mbere ni uko ngo abantu bisha amategeko y'Imana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, bahindura amategeko y'Imana. Icya gatatu, ngo bica isezerano ridakuka. Reka dusubire hejuru gakeya. Baravuze ngo igihugu kirarira. Ese igihugu kirarira? Ese ku isi ibihugu biri mukurira bimeze nabi? Ngo kibaye umuhonge, abanyacyubahiro b'isi bacitse intege. Ndashaka kubabwira yuko niba hari igihuhanuzi bwa Yesaya bwasohoye, iki gihe nicyo bwasohoye kurenza mu buryo bukomeye, uburyo abanyacyubahiro b'isi bacitse intege, isi baye umuhonge, kandi ngo igihugu kirarira. Kandi bavuze ikintu cyabiteye, bavuga neza yuko ngo kandi isi humanijwe n'abaturage bayo kuko bisha amategeko y'Imana, bagahindura ibyategetswe bakica isezerano ridakuka. Twarebye neza uburyo ibi bintu byagiye biba, amategeko y'Imana yarishwe, ibi bintu byose tumaze kubona biragaragara uburyo isi igeze ahantu hakomeye cyane mu bijyanye no kwica amategeko y'Imana. Ariko ikindi kintu gikomeye cyane bavuze, bavuze ngo bahinduye amategeko y'Imana. Twamaze kubona neza uburyo amategeko y'Imana twagiye tubona uburyo yahinduwe. Urabizi neza amategeko 10 y'Imana yanditswe ku bisate by'amabuye, twarangiza tukaba twaragize no mu gitabo cyo kuvano muri Bibiliya bigaragara. Tuzi neza uburyo itegeko rya kabiri rivuga ngo ntugasenge igishushanyo kibajwe. Iryo somo twabonye neza uburyo ryagerageje gukurwamo ku buryo ntabwo ushobora kurisanga muri gatigisimu y'abagaturika, muri gatigisimu ahari amategeko y'Imana. Kuri page ya 56 muri gatigisimu, uramutse wagiye ukabona amategeko y'Imana, uzasanga itegeko rivuga ngo ntukiremere ishusho ribajwe. Iryo rero barivanyemo. Isabato nayo turabizi neza ko murabizi ko bayivanye, barayifashe, bagerageje kuyihindura, bayikuye ku isabato y'umunsi wa karindwi bayishyira ku munsi wa mbere w'icyumweru, kandi ibyo bintu ntabwo ari Imana yari yarabivuze. Ibyo rero n'uguhindura amategeko y'Imana. Itegeko rya 10 ryaciwemo ibice bibiri, rimwe riravuga ngo ntuzifuze umugore wundi, akandi gace ngo ntuzifuze ko iba cyakwangiza iby'abandi. Ibyo byose biri mu itegeko riva ngo ntukifuze, baciyemo utwo duce kugira ngo bazibe icyo cy'itegeko rya kabiri ryacitse. Ubwo buryo bwose ni uguhindura amategeko y'Imana. Kandi ikindi kintu twabonye gikomeye, twasanze neza yuko na Bibiliya ubwayo bayimereye nabi, barimo barayihindura kugira ngo ihinduke, bayihindure nk'uko bashaka. Nizo mpamvu ibyo byose rero kwica amategeko y'Imana no guhindura ibyategetswe, noneho icya gatatu ngo bakica isezerano ridakuka. Tujye mu kuva turebe isezerano ridakuka iryo ari ryo mu gitabo cyo kuva igice cya 31 umurongo wa 16. Kuva 31 umurongo wa 16 haranditse ngo nuko Abisirayeli baziriza isabato bajye bayitondera mu bihe byabo byose, ibe isezerano ridakuka ni ikimenyetso cy'iteka ryose hagati yanjye n'Abisirayeli, kuko iminsi 6 ari Uwiteka arebeye ijuru n'isi, kuwa 7 akarorera akaruhuka. Rero Bibiliya itugaragarije neza ko isezerano ridakuka ni isabato. Rero ngo nukuvuga ngo abantu bakoze icyaha gikomeye cyane cyo kuzirura isabato, hanyuma barangije bica andi mategeko y'Imana, bagerageza no guhindura amategeko y'Imana, ibyo ngibyo byose nibyo biteye umuvumo. Ubu muvumo ukabutsembye isi, kandi abantu bakaba barimo bapfa nk'isazi. Kandi ibyanditswe byari byaravuze ibyo bintu mbere yuko biba. Kandi igitangaje gikomeye cyane, Satani ngo azakomeza canire isi, akomeza ayipakire, akomeza yiteze ibyorezo, akomeza yiteze imyuzure, akomeza yiteze ibibazo, kugeza igihe ngo abantu biza ibi byose bizakomeza. Hanyuma ngo Satani azaba afite gahunda yuko ku munota wa nyuma azahita bihenurira ku bana b'Imana, avuge ngo bakomeze amategeko y'Imana nibo bateye bino bibazo. Ubuhanuzi burabivuga neza. Igitabo cy'intambara ikomeye cyahanuye ibyabyo, kandi niyo byatinda ubitegereze kuza ko bizaza ntabwo bizahera.
Intambara ikomeye paje 415 bavuze uko bizajya n'uburyo Satani azabigenza n'uburyo azajya ateza ibibazo kugira ngo azabizasoza abeshya abantu ababwire ko bagomba gusenga ku cyumweru ku ngufu Satani baravuze ngo igiye yiyereka abana b'abantu nk'umuvuzi ukomeye ushobora kubakiza indwara zabo zose hazateza indwara n'ibyorezo kugeza aho imidugudu n'ibirorero bisigara ari amatongo n'ibidaturwa n'amagingwa ya ari ku murimo we Satani arateza impanuka n'ibyorezo mu nyanja no ku butaka umuriro wa kirimbuzi umuraba ukaze imyuzure inkuba imiyaga y'ishuheri ku burepfo na ruguru ibishyitsi hirya no hino kandi mu buryo bwinshi imbaraga ze ziri ku murimo Satani baravuze ngo azigira umuvuzi ukaze mu yandi magambo azajya ateza indwara z'ibyorezo ntabwo ari Satani uguziyizira ngo tumubone azajya ateza indwara z'ibyorezo akoresheje ibikoresho bye azajya ateza indwara z'ibyorezo ateza imyuzure ateza ibibazo hanyuma narangiza ngo nate izo ndwara z'ibyorezo nizimara kuza zigakomera ngo yigire umuvuzi kabuhari wo kuzivura Biragaragara neza yuko abazajya batera indwara z'ibyorezo nibo bazajya bagaruka bitwa abavuzi kabuhariwe baje kuzivura ngo azateza indwara z'ibyorezo ngo kugeza imidugudu n'ibirorero bisigara ari bidaturwa ni ikintu gikomeye cyane rero hanyuma barakomeje baravuga paje 415 ngo yarari kumwe rero ubutaka maze inzara n'ubwihebe bigakurikiraho ahumanya umwuka mu kirere maze abantu ibihumbi byinshi bakarimbuka ibyo byago bizarushaho kwaduka ku isi kandi ari nako birimbura ntabwo bavuze ngo ibyo byago ngo bizagenda bigabanuka uko iminsi irushaho kugenda yicuma niko ibi byago bizarushaho kwiyongera imyuzure izarushaho kwiyongera ibyorezo bizarushaho gusimburana mu minsi yashize twari turi muri za Ebola ubu noneho tugeze muri coronavirus mu minsi iri imbere coronavirus igiye gukara nanone haza n'izindi coronavirus zitandukanye n'ibindi byorezo bikomeye isi zagenda ikandwe isi igomba gutwikwa n'ibyorezo isi gatikwa n'ibibazo kugeza igihe Satani aza akoresha ibikoresho bye agahita abwira abantu yuko bagomba gusenga ku cyumweru kugira ngo ibyo bintu bihagarare mu yandi magambo no coronavirus mubona ikigambire nuko uzashyira witegeko ry'icyumweru niyo byatinda ubitegereze kuko kuza ko bizaza ntibizahera kandi muzabibona ndagira ngo mwibuke neza mu minsi yashize kandi ibintu bigeze kure cyane muribuka neza uburyo mu minsi yashize mu kwezi kwa 10 batangaje yuko icyumweru ari cyo kibaye umunsi w'ibyaremwe cyo bita creation sunday ngo umunsi w'icyumweru umunsi w'ibyaremwe nubwo ngo isabato niwo munsi ibyaremwe byagomba kujya byibuka umuremyi wabyo mu buryo budasanzwe imana yashyizeho ariko ubu ngubu satani arimo ararwana cyane kugira ngo icyumweru aba ari cyo gikora bene ibyo ngibyo Nikintu gikomeye cyane rero baravuze rero ngo kandi umushukanyi ruharwa azumvisha abantu abako bakorera imana aribo bateje ibyo byago itsinda ry'abarakaje ijuru rizashinja bubahiriza amategeko y'imana ko aribo nkomoko y'ibyo byago byose bahore babahindura abagome hazavugwa ko abantu bagomeye imana bica isabato yo ku munsi wa mbere w'icyumweru ariyo dimanche cyangwa sunday kubw'ibyo icyo cyaha cyateje ibyorezo bikazahagarara ari uko umunsi w'icyumweru umaze guhatirwa abantu bose dore ibi bintu turi kubivuga ubu ni ubuhanuzi bwanditse ni ibintu byavuzwe kandi niyo byatinda ubitegereze dore uzabibona ibi byorezo biri kugenda byiyongera izi ngorane ziri kugenda ziyongera ukumva ngo ishyanga rya Amazone ngo ryahiye ukumva ngo umujyi uyu n'uyu warenzweho n'ibyorezo ukumva ngo hanango bintu ibi byagenze gutya icyo bigambiriye nta kindi ni ukuzasoza hashyizweho itegeko ry'icyumweru kubera ko ibikoresho Satani afite muri yise bifite ubushobozi bwo gukora ibyo bintu kandi byarangiza bikazagaragara izisi yose yuko ikibazo nyamukuru ari uko icyumweru kitubahirizwa abantu bagomba kwitonda ngo hazavuga ko abantu bagomeye imana bica isabato yo mwite ku munsi wa mbere w'icyumweru dimanche cyangwa sunday kubw'ibyo cyo cyateje icyorezo bikazahagarara uko umunsi w'icyumweru umaze guhatirwa abantu bose kandi ko abakomeza gushyigikira itegeko rya kane baba batesheje umunsi w'icyumweru cyubahiro cyawo ndetse ko bahungabanya umutekano mu gihugu kuko bakibuza umugisha w'Imana
kandi bakadindiza ubukungu bwacyo. Ndagira ngo wumve uburyo ikibazo kijyanye na coronavirus cyangwa ikibazo kijyanye n'ibyorezo n'ikibazo kijyanye n'itegeko ry'icyumweru kugira ngo kibashe guhabwa imbaraga. Ndagira ngo wumve neza icyo ubuhanuzi buvuga, buvuga ko bizagenza gute uburyo bizahinduka politize, ruvango bizava mu buryo busanzwe bive mwiyobokamana risanzwe ahubwo bigirwa ibibazo bya politike. Bavuge batumva rero, dore iki ngiki kijyanye n'ibyorezo birakomeye cyane kandi umunsi w'icyumweru ntabwo uri kubahirizwa. None dore ibi bintu dore byateje ikibazo gikomeye cyane. Bavuge batumva rero, abantu barimo baratesha icyubahiro umunsi w'icyumweru, kubw'ibyo birimo birahungabanya umutekano mu gihugu. Urumva byageze mu nzego z'umutekano, byageze mu gipolisi na gisirikare, ngo birimo birateza umutekano muke mu gihugu, birahungabanya umutekano mu gihugu kubera ibyorezo. Ngo abantu batari kubahiriza icyumweru bazavugwaho ibi ngibi, ngo dore barimo barica ngo byagisha umutekano mu gihugu. Kabiri, kuko bakibuza umugisha w'Imana, ngo kandi bakadindiza ubukungu bwacyo. Urumva neza byamaze kuva mu buryo bw'imisengere, byavuye mu itegeko ry'Imana mu buryo bisanzwe, ahubwo bihinduwe ikibazo cya politiki. Bizahita bihindurwa ikibazo cya politiki, bavuga bati dore umutekano mu gihugu biranze, ubukungu nabwo byanze, none rero no kuvuga ngo abantu batari kwemera icyumweru ngaba nibo bari kudindiza bino. Ku buryo isi yose izahita yumva ko ibyo bintu byumvikana kandi byarateguwe na Satani, twaranabibabwiye mbere ko ariko bizagenda. Icyo kirego cya kera cyarezwe mugaragu w'Imana kizabyutswa kandi impamvu zizaba zimwe. Maze haba abonye Eliya aramubwira ati, mbega ni wowe n'umuruho wateje Isirayeli? Eliya aramusubiza ati, erega sijye wateje Isirayeli umuruho, ahubwo ni wowe n'inzu ya so, kuko mwaretse amategeko w'Uwiteka mukagarukira Bali. Ubwo nibwo abantu bazazabirangwa n'uburakari babitewe n'amazimwe babwiwe, maze bibasira abagaragu b'Imana nk'uko babahakanye bo mu Isirayeli bibasiye Eliya. Urumva hano baravuze ngo abantu ngo bazibasira abagaragu b'Imana ngo bazagira uburakari bwinshi ngo bitewe n'amazimwe babwiwe. Nuko uva mu yandi magambo, abantu bazumvira amabwire y'abantu bababeshya, bababeshya uko ikibazo gituma isi iri kugera ku muvumo, babeshya uko gituma imyuzure yanga guhagarara, babwire ko gituma ibyorezo byiyongera ari uko itegeko ry'icyumweru hari abantu bataryubahirije, hanyuma ngo abatuye isi nabo barakare bavuga bati dore umugisha turawubuze, bavuga bati dore amahoro turayabuze, kandi bitewe n'aba bantu. Kubw'ibyo rero ngo bazagira umujinya mwinshi bitewe n'abazimwe babwiwe. Rero shuti z'umusaraba, ndagira ngo buri muntu wese uri kumva uno muburo abashe guhagarara mu ruhande rwe neza hakiri kare, imbabazi zikiriho kuko amazi arimo ararenga inkombe cyane. Urumva ikibazo cyavuye mu mategeko asanzwe cyahise gihinduka amategeko y'igihugu, ruvuga ngo itegeko ry'icyumweru rizahinduka itegeko ry'igihugu, ku buryo abantu noneho ntabwo bazaba bari gukurikiranwa byitwa iby'iyobokamana, ahubwo bizaba byanditse amategeko y'igihugu no kutumvira gahunda za leta. Kandi mu by'ukuri ntabwo ari cyo kibazo nyamukuru, kubera ko abana b'Imana bumvira gahunda za leta, abana b'Imana bagendera kuri gahunda, ariko ikijyanye n'imisengere no kuramya iki cyurumva nta kundi wabigenza, tugomba kumvira Imana kuruta abantu, bizahita biba politize, bizava mu by'iyobokamana. Rero ndagira ngo mbabwire ngo ibi mubona by'ibyorezo bigenda biza, imyuzure igahoraho, ngo amashyamba ya za Amazone ngo yahiye, ngo hanaha byagize gutya, ngo ndagira ngo mbabwire icyo bigambiriye n'itegeko ry'icyumweru. Kandi ndashaka kubabwira ubu bigeze ahantu kure cyane. Umurabizi neza yuko bamaze gushyiraho Creation Sunday, ubu muryango wunze ubumwe w'ibihugu by'i Burayi wamaze gutangaza yuko mu mwaka nibura wa 2022 buri gihugu cyose kigomba kuzaba cyagize itegeko ry'icyumweru, abaturage babyo bari ruhuka. Rero urumva ko ibyahanuwe kera cyane, mwibuke neza yuko ibyaduka byo mu minsi imperuka byarahanuye ngo bitinde bitebuke, itegeko ryo guhatira abantu gusenga ku cyumweru rizatangazwa. Kandi icyo gihe abaturage b'isi bazahita bamonekamo imigabane ibiri, harimo bazajya ku ruhande rw'Imana bange iryo tegeko ryashyizweho n'abantu, hari n'abazajya ku ruhande rw'icyumweru, bamwe bashyirwaho ikimenyetso cy'Imana, abandi bashyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa. Abazashyirwaho ikimenyetso cy'Imana ni abazahitamo gukomeza isabato y'Imana, abazashyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa ni abazahitamo gusenga ku cyumweru bazi neza ko ari umunsi washyizweho n'abantu. Nahawe rero muvandimwe wumva aya magambo, kandi nagira ngo mbabwire ngo mwitonde, ndetse ngo bazagera igihe noneho n'abavugana n'imyuka y'abadayimoni bazageraho bajye bavuga bati tugiye mu mayerekwa, ubumvuye mwiyerekwa ndebye ibintu, dore ndahanuye mpanuye yuko icyumweru kigomba kubahirizwa, dore niko Imana ivuze, kugira ngo bayobye abatuye isi kandi benshi bazayoba.
intambara ikomeye page 126 haranditse ngo ubwo intambara hagati y'ikiza n'ikibi izagira ushobora gufata indi ntera kandi intekerezo z'abantu zikararikirwa gukurikiza amategeko y'Imana yasiribanzwe Satani azahaguruka bwangu imbaraga izaba iri muri ubwo butumwa izasaza ababurwanya cyane abayobozi b'amadini bazakoresha imbaraga zidasanzwe ngo bazimye umucyo w'ubutumwa utarasira ku bayoboke babo bazakoresha uburyo bwose kugira ngo baburizemo impaka z'ibyo bibazo by'ingenzi ndashaka kubabwira ikintu gikomeye cyane hano barimo baratubwira uburyo noneho ngo ibintu nibimara gukomera ndetse amategeko y'Imana nakomeza kwererezwa cyane kandi nagira ngo mbabwire abanyamadini ubutu bwarabwirijwe ariko hangango hari ikintu kizabaho cyane ngubwo imbaraga hagati y'ikiza n'ikibiza rushaho gufata indi ntera kandi intekerezo z'abantu zigakangurirwa kumvira amategeko y'Imana ubwo nuko ngo abanyamadini batandukanye abapagani batandukanye abizera batandukanye hirya no hino uyu mitima yabo izakangurirwa kubahiriza amategeko y'Imana ariko noneho hano ngo abayobozi b'amadini abapasitoro ababishopu abapadiri abapapa n'abandi batandukanye abitwa barimu abitwa barikidikoni n'abandi bose abo bose ngo bazakoresha imbaraga zidasanzwe kugira ngo babuze umucyo w'ubutumwa bwiza utarasira ku bantu ndagira ngo babwira ngo no mu Adventist umunsi wa karindwi ubwaho harimo abantu benshi cyane abapasitoro bazajya bitambika hagati y'ubutumwa bwiza ndetse na bizera abayobora kugira ngo ku buryo abapasitoro hirya no hino abantu bashinzwe umukumbi w'Imana hirya no hino bazabundikira abantu bamere nka bawundikiye munsi mu gitebo ariko ngo hari abana b'Imana abantu b'Imana ngo bazajya banga bene ibyo ngibyo nibamara kwanga bene ibyo ngibyo nibamara kwanga ayo mafuti bazemera ubutumwa bwiza kubera ko ngo nibamara kwemera ubutumwa bwiza ngo hari abantu bazajya babona yuko ubuyobozi bwabo buzaba bwakemanzwe Reka rero mbabwire bavandimwe abantu b'Imana byanze bikunze bazabohorwa ubutumwa tubwiriza abantu nibagumbe ndibuka twajyaga tujya ahantu mu mavuna twagera ahantu mu mavuna ugasanga pasitoro hariya wabangirikane cyangwa wabadeperi cyangwa wande ugasanga yashyizeho ngo iminsi wenda nk'icumi kugira ngo yo gusenga abandi bagakubita iminsi 20 yo kugira gute abandi bakavuga bati nimujyeho tuzabafungira amasakaramentu abandi bati nimujyeho tuzabatenga abandi bati nujyeho tuzakwirukana muri korali abandi bati nujyeho bizagenda gutya nuko abantu ntibaze kumva ubutumwa bitewe n'abayobozi babo ndagira ngo babwire bavandimwe igihe kigiye kugera cyane ubwo abapasitoro bitambitse hagati y'abizera bakitambika hagati y'abizera n'abakirisito ubwo abashumba bitambitse hagati y'abizera n'abakirisito bagiye kuzibona abakirisito babahindukiranye bababwira batumva mushumba wari waratubwiye yuko nta kibazo gihari wari watubwiye ko ibintu byose ari amahoro none dore tugiye kurimbuka none ubwo tugiye kurimbuka rero ni we wabiteye abantu ngo bazirukanga ku bapasitoro no kubagabura n'abashumba babo ngo bagende ngo bende kubahekenya Ayo magambo raza kuyabasomera mwumve neza cyangwa se nishaka mito nyabasomera ni igitabo cy'ibyaduka byo mu minsi imperuka mu byaduka byo mu minsi imperuka ngo ababi baciraho iteka bungera igito babo baranditse ngo 96 gihamya cya 96 abizera bitoro babonye umucyo kandi bakaba baremejwe nyamara gakiza k'imitima yabo bakaba barakaragije pasitoro ababona abadivantisimu wa karindwi bari kuvuga pe ngo abizera bitoro babonye umucyo aba n'abadivantiste kandi bakaba baremejwe nyamara gakiza k'imitima yabo bakaba barakaragije pasitoro ku munsi uwiteka bazasobanukirwa ko ari nta n'umwe washoboraga kubatangira incungu y'icyaha cyabo ijwi riteye ubwoba rizumvikana rigira riti ndazimiye ndazimiye by'iteka ryose nibwo rero abantu bazaba bashaka gucagagura abapasitoro ndashaka kubabwira cyane Iri somo riragaragaza neza ko abizera bacu b'abadivantiste umunsi wa karindwi bakomeje kubundikirwa n'abapasitoro barangiza bakanga ku butumwa bwiza bubageraho abizera bajya kubwira ibyo gusenga barangiza bakababundikira bajya kubwirwa ibyivuga butumwa barangiza bakababundikira barangiza babwira ibyo kwiha n'ibyaha barangiza bakababundikira baravuze ngo icyo gihe batangiye bavuga ngo nabizera babonye umucyo kandi bakaba baremejwe ngo ari kwagakiza k'imitima yabo ngo bakaba barakaragije abapasitoro ngo ku munsi w'urubanza ku munsi w'Uwiteka bazasobanukirwa ko ari nta n'umwe washoboraga kubatangira icugu y'icyaha cyabo ngo ijwi riteye ubwo barizumvikana rigira riti ndazimiye by'iteka ryose nibwo rero abantu bazaba bashaka gucagagura abapasitoro babigishije ibinyoma kandi bakaba baraciriye ho iteka ukuri
hari igihe kizagera gikomeye cyane. Reka mbabwire, ubu ngubu ijwi rirenga ririmo riravuga, abantu barimo barabwirwa, abizera bitoro barabwirwa gukanguka. Ndagira ngo mbabwire ngo bizera, niba uzi neza ko ahantu uri hari pasitori ariko akaba atumva ubutumwa, kangwa ukabona ibintu byo gusenga nta mbaraga, cyangwa ukabona mu by'ukuri ari itambika cyane, ntukagire ngo nuko ari pasitori ngo niwe uri bukuri. Ndagira ngo nkubwire ngo ukeneye kwishakira Imana ku giti cyawe, ukeneye kwiyegera Imana ku giti cyawe, kubera ko muri bisi iri imbere ubwo uzavumbura ko bakubeshye, ubwo uzavumbura ko bakuyobeje, uzaba urimo ushaka gucagagura abo pasitoro, ariko nawe mari gucunga nabi bagucagagura. Nubwo ngo abantu bazaba bari gucagagurana biteye ubwoba. Rero ndashaka ko iki kintu cyitondera cyane. 97 ngo bose bihuriza hamwe kugira ngo bagwe n'aba bapasitoro babaciraho amateka ashaririye cyane. Aba pasitoro bakiranirwa bahanuye ibyoroheje, bateye ababumvaga guhindura ubusa amategeko y'Imana no kurenganya bashakaga kuyakomeza nka yera. Ubwo noneho mu bwihebe bwabo aba bigisha baturira mu maso y'isiko umurimo wabo wari ibinyoma. Imbaga y'abantu buzuye uburakari baravuga bati, turazimiye kandi ni mu ntandaro yo kurimbuka kwacu. Maze bahindukirira kurwanya abungeri gito, abahoze babashimagiza cyane nibo bazaba babavuma bikomeye. Ibiganza byahoze bibatamiriza amakamba y'ibyubahiro bizamanikwa kubatsemba. Inkota zagombaga kwica ubwoko bw'Imana noneho zizakoreshwa mu gutsemba abanzi babwo. Ndashaka kubabwira bavandimwe, muntu w'Imana uvuga kuri umushumba uyobora ubwoko bw'Imana, ariko kugeza ubu ngubu ukaba nta kintu uri gukora ngo abantu bawe bakizwe, kugeza ubu ngubu abari kubwiriza ubutumwa bwiza ukaba uri kubaciraho iteka, kugeza ubu ngubu abantu bakagombye gutuma itoro ritera imbere bakabacirwaho iteka. Ndagira ngo nkubwire ngo ugerageze kureba uburyo wagarukira Imana. Bitaba ibyo ngibyo, mu minsi iri imbere bishobora kuzaba ikibazo gikomeye cyane. Ndagira ngo mbabwire ngo kandi ibyo bintu biri kuvugwa hano byagiye bisohora cyane. Ibyo murabizi neza, ababwiriza butumwa hirya no hino uhere hano mu Rwanda ndetse ukageza no mu bindi bihugu, ababwiriza butumwa bageze ku rwego arahagarikwa ntibongera kubwiriza, ndetse bugeraho bamwe baranacibwa ibintu bikomeye cyane. Abanyamasengesho hirya no hino baraciwe mu buryo bukomeye, abizera basobanurwa ko abo bantu ari abanyamafuti, basobanurwa ko abo bantu ari abayobe, basobanurwa ko abo bantu aribo bagiye kubarimbuza, bituma bizera nabo batangira gukemanga ibyo bintu. Noneho yarangiza ahantu yajyaga gukura imbaraga zo gusenga, ahantu yajyaga gukura imbaraga zivuga butumwa, ahantu yajyaga gusobanukirwa neza bibiliya byimazeyo yitonze yisanzuye, hanyuma bamubwira ko aho hantu ari habi ngo ababizera mu minsi iri imbere. Kubera ko byanze bikunze nabo nibaguma muri icyo kigare bazarimbuka, abo bizera mu minsi iri imbere ngo bazahindukirana abashumba babo, bazahindukirana abapasitoro babo, bababwire bati turazimiye kandi nimwe mwabite ngo bazaba bashaka kubacagagura. Reka mbabwire ngo ibintu bizaba ari bibi cyane ku rwego rukomeye. Rero bavandimwe bashuti z'umusaraba, reka buri muntu wese abasha kwitekerezaho, nyamara twakwisubiramo ntago twagibwaho n'umugayo. Kandi reka mbabwire, Uwiteka aba yiteguye kugira ngo agire gute kugira ngo twakire. Ndashaka kubabwira ikintu gikomeye. Igihano cya 98, aha ngaha n'icya 99 kigaragaza ibizaba kuri ba bashumba gito nk'uko twabibonye. Baravuze ngo 98 ngo haturahabona kwitorero ubuturo bw'Uwiteka ari ryo ryabaye rya mbere mu kunyweshwa ku gikombe cy'umujinya w'Imana. Abakuru nk'uko biri muri Ezekiyeli 9:6, ari nabo Imana yari yarahaye umucyo mwinshi, kandi bakaba bari barahagaze nk'abarinzi b'inyungu z'iby'umwuka z'ubwoko bw'Imana, bagambaniye ibyiringiro byabo. 99 ijambo ry'Imana ryateshejwe agaciro n'abungeri gito, bidatinze umurimo wabo uzabagira hingaruka. Ubwo nibwo bazibonera gusohora kw'ibyavuzwe mu byahishwe 18, aho ibyago by'amateka y'Imana byasutswe kuri Babuloni y'amayoberane. Ndashaka kubabwira ikintu gikomeye cyane. Aha turabona yuko itorero ari ryo buturo bw'Imana. Hano wibuke neza muri Ezekiyeli 9:3, baravuze ngo genda ngukubite, ngo abantu badashyize ikimenyetso cy'Imana bose. Ndashaka kubibutsa neza, mbere y'uko icyumweru gitangazwa, abadivantisi umunsi wa 7 bahawe umucyo, bazaba baramaze kugabanukamo imigabane 2. Bamwe bazaba barakira ikimenyetso cy'Imana, abandi bazaba barakira ikimenyetso cy'inyamaswa, ku buryo ku itangazo ry'icyumweru bizaba byararangiye ku mudivantisi wahawe umucyo, ntabwo azaba gishobora kwakira ikimenyetso cy'Imana, ahubwo azaba yaramaze kwakira ikimenyetso cy'inyamaswa. Kwakira ikimenyetso cy'Imana cyangwa guhitamo ikimenyetso cy'inyamaswa bizaba bisigariye abantu bose batarabona umucyo gusa.
marayika wagenda agashyiraho ikimenyetso Ezekiyeli 9:6 muzarebe yarabwiye ngo agenda ashyira ikimenyetso hanyuma waza gushyira ikimenyetso hanyuma ngo abandi bamarayika bamuri inyuma barabwirwa ngo mugende mukubite ngo ntimubabarire ngo umuntu wese udafite ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga uwo ngo mugende mukubite ngo kandi muhere kuri abo basaza bari imbere y'urusengero rw'Imana muyani magambo no kuvuga ngo ndagira ngo mbabwire ko ibyago birindwi bizahera ku badvantise umunsi wa karindwi basuzuguye umucyo w'Imana kandi rimwe na rimwe ashobora kuba bari mu myanya ifata ibyemezo abandi bari bari mu myanya ikomeye hanyuma noneho barangiza bakukuwo mwuka mubi wo kutizera iby'Imana yavuze ndetse no kurwanya iby'Imana bakawuka kubizera abizera nabo bakabundikirwa bizasoza bizera bahuye n'ikibazo gikomeye cyane rero bavandimwe shuti z'umusaraba ndagira ngo buri muntu wese yitonde kugira ngo tubashe gukiza ubugingo bwacu baranditse hano mu ntambara ikomeye nanone 2026 niho tukiri ngo abayobozi b'amadini bazakoresha imbaraga zidasanzwe ngo bazimye umucyo w'ubutumwa bwiza utarasira ku bayoboke babo bazakoresha uburyo bwose kugira ngo baburizemo impaka z'ibyo bibazo by'ingenzi itorero rizitabaza ukuboko gukomeye k'ubuyobozi bwa leta kandi muri uwo murimo ubupapa Nubu protestanti buzifatanya. Hano hari ikintu gikomeye cyane ngira ngo twumvikane bavandimwe. Hano bamaze kuvuga yuko ngo amadini atandukanye. Aho amadini yari yose ya Gikristo, amadini yari yose n'abadivantisi umunsi wa karindwi barimo. Abayobozi bazakoresha imbaraga ikomeye cyane kugira ngo ubutumwa bwiza bakagombye kugerwa kubizera ubutabageraho. Hanyuma rero ngo kizabaho rero nuko ngo bazagerageza kurwanya ibyo bintu ndetse n'impaka zizaburizwamo baziburizemo ndetse n'abantu bagomba kubabwira ubutumwa abizera bababwire batumva rero abayobozi babwira abizera batumva rero bari abantu barashaka kubayobya bari abantu barashaka kubarimbura bari abantu n'abantu babi cyane bari n'abantu babagome hanyuma ngo bitume abizera banga babantu nibarangiza banga n'ubutumwa bari batwaye bizasoza abizera imitima yabo yumagaye noneho nibajya kuribuka nabarimbukane nababayobeje ariko mu byukuri ngo bizaba ari ibintu bishishana cyane ariko ubutumwa bwa Mariko wa gatatu ntabwo buzigera buhagarara ababwiriza ntibasobora guhagarara nubwo byagenda gute bazabwiriza ubutumwa kubera ko ubutumwa buzagenda haba mu nyanja buzabwirizwa haba mu mazi burabwirizwa haba mu kirere burabwirizwa mu bihuru burabwirizwa haba mu mihanda burabwirizwa ntabwo ubutumwa bujya buhagarara niyo haba mu masasu ndetse no mu mabombe ubutumwa burakomeza bukabwirizwa Ntambaraga nimwe iba muri iyi si ishobora guhagarika ubutumwa bwa Marika wa gatatu nta nimbaraga yo muri iyi si yahagarika ubutumwa bwa Marika wundi uzunga ijwi rye ku butumwa bwa Marika wa gatatu birasobanura ngo rero ubutumwa bw'Imana buzabwirizwa abo kwihana bazihana ariko abatabishaka ntibazihana ariko kwiherezo abantu bazahekenyana ku rwego rukomeye babwirwa ngo dore ni wowe wagombaga kuba warambwirije none ntiwambwirije n'abagombaga kumbwira wanze ko bambwira ahubwo wambwiye ko ari abantu b'abagome babi bagiye kundimbuza utuma ntabona umwanya n'umwiteguro wo kwihana ibyaha byanjye none ndarimbutse ngo bazaba bashaka guhekenyana cyane bizajya bigeraho abayobozi b'itoro bihakana bizera babo bakoresha uburyo bakora n'urutonde bavuge batumva rero dore aba bantu nibo turi kubwira turababwira guhagarika ubuhanuzi babyanze turababwira guhagarika ibintu ibi babyanze turababwira kutavuga ibintu ibi none babyanze turababwira ngo bagendere kuri uyu murongo runaka mu buryo tuba kontora uko dushaka nta kintu na kimwe bavuga tudashaka babyanze kubwibyo ngo nibamara kubona bidakunda kandi bakabona ubutumwa burashaho kwakumuriro ngo itorori zitabaza ukuboko gukomeye kwa leta ngo kandi muri uwo murimo ngo ubupapa n'ubuprotestanti bizifatanye niko byahanuwe bivuga niyo byatindi ubitegereza kuko kuza ko bizaza ntibizahera ariko kandi gusohora ko biragenda binasohora kuko nk'ubu twagiye tubona abapasitoro benshi bagiye batanga bizera babo ugasanga umupasitoro aragiye agiye guhuruza polisi akagera agiye guhuruza abasirikare ngo nimuze njye kubereka ngo ahanaho ngo barananiye umushumba umushumba w'intama umushumba mbese urumva uwo mushumba umushumba akajya guhuruza hanyuma maze rero abayobozi barangiza bakaza niba ari polisi kaza bakareba bagakoresha ubushishozi batariko pasito pasito ibi bintu wadutumiriye wowe wari ufitiye amakuru pasito abantu mu byukuri batari abantu babashumba ubu bwabo bakaba aribo batinyuka bakavuga batumva kuki watubeshye pasitoro aba bantu ko turabona ari abantu b'Imana abantu ko tubona bisengeraga abantu ko tubona tubazi neza abantu batica gahunda za leta aba bantu kuki wadutubije pasito
aba pasitoro benshi bagakurwa n'isoni. Ibyo bintu rero no kuvuga ngo uko bucyabukira byagiye biba mu bihe byashize bizakomeza kugenda byiyongera ku buryo aba pasitoro bazajya bihakana bizera babo. Umu pasitoro bazajya bamuhamagara batari kuyu mwizera uramuzi avuga ati reko ngo ntaho duhuriye ndetse twaranamuciye. Nta nugaheruka uwo ntitunamuzi. Niba wongera bamuhamagare kumwizera runaka tumva uwo ntitumuzi nawe yaraciwe. Ariko bantu b'Imana, mbese abantu bose muzasanga mwarabaciye, mbese abantu bose bazaba atari abanyu, muzasigara n'abantu kiko mutwaherutse barabanyu none byagenze bite. Iki kintu rero ndashaka yuko mukitaho cyane ngo itoro zitabaza ukuboko ukomeye kwa leta ngo kandi ubuprotestani ndetse n'ubugaturika ngo muri uwo murimo bizifatanya. Baravuze ndetse ngo ubwo itegeko ryo guhatira abantu kuruka ku munsi w'icyumweru rizakaza umurego kandi rigafatirwa umwanzuro. Iryo tegeko rizifashishwa mu kurwanya bakomeza amategeko y'Imana, bazacibwa ibihano banashyirwa mu nzu y'imbohe, ndetse bamwe bazagaruzwa guhabwa imirimo y'icyubahiro, abandi bahabwa ingororano n'andi mashimwe kugira ngo babakure ku kwizera kwabo. Ariko igisubizo cyabo cya mbere kizaba kikiriki ngo nimutwereke mu ijambo ry'Imana ikosa turegwa nk'uko Ruteri yajubije ubwo yasabwaga kwiregura. Abajyanywe mu nkiko bahagarariye ukuri kandi bamwe mu babumvise byabateye gufata icyemezo cyo gukomeza amategeko y'Imana. Nguko ku mucyo uzarasira ibihumbi byinshi by'abantu batari kuzigera bamenya ukuri. Ese muri icyo gihe muri iyo ntambara muvandimwe wowe uzaba urahagana he? Uzaba uri mu ruhande rw'amategeko y'Imana n'abumvira amategeko y'Imana, cyangwa uzaba uri mu ruhande rw'abazumvira amategeko y'abantu n'amabwiriza y'abantu? Uzaba uri mu ruhande rw'abantu bazashukwa n'abayobozi b'amadini ndetse n'abamareta kugira ngo bubahirize itegeko ryashyizweho n'abantu isabato y'Uwiteka bayirengagize n'andi mategeko y'Imana? Mbese uzaba uri mu ruhe ruhande? Ukeneye kubitekerezaho neza. Ihane bigishoboka, dore amazi arimo ararenga inkombe. Ibyaha bimaze kugera ahantu Imana idashobora kubyihanganira. Ndashaka rero kugira ngo buri muntu wese arebe uburyo yatunganira Imana. Baranditse ngo mu gihe bavugaga ibijyanye n'ubutumwa bw'Amerika wa gatatu busozwa, bavuze amagambo akomeye cyane. Inyandiko zibanze page 219. Neretswe igihe ubutumwa bw'Amerika wa gatatu bwasozwaga, imbaraga y'Imana yari yaragumye ku bwoko bwayo, bwari bwarashoje umurimo wabwo kandi bwari bwiteguye igihe kigeragezwa cyari kiri imbere yabwo. Bari barakira imvura yitumba cyangwa ihembura riturutse ku Mana, bityo ubuhamya bwabo buzima burahembuka. Umuburo wanyu mukomeye wari warumvikanye ahantu hose kandi wari warakangaranije, ndetse urakaza abatarashatse kwakira ubutumwa. Byanze bikunze ubutumwa bugomba kubwirizwa, ababishaka bakabwakira, abatabishaka ubwo birabareba. Nabonye abamarayika bakora hirya no hino mu ijuru. Umumarayika wari ufite ihembe ririmo wino ku itako rye yagarutse mu ijuru avuye ku isi, maze amenyesha Yesu ko yarangije umurimo we. Abera babazwe kandi bashyizwe ikimenyetso. Nuko mbona Yesu akoreraga imbere y'isanduku irimo amategeko 10, ajugunya urwabya rw'imbe bavu hasi, azamura amaboko ye maze avuga ijwi rirenga ati birarangiye. Maze wese yatangazaga ati ukiranirwa agumye akiranirwe, uwanduye mu mutima agumye yandure, umukiranutse agumye akiranuke, uwera agumye yezwe. Abamarayika bose bakuramo makamba yabo. Icyitonderwa, urubanza rwose rwari rwamaze gufatirwa umwanzure waba urupfu cyangwa ubugingo. Abantu bararikirwa kugira ngo bihane bigishoboka, kandi dore abantu bagiye kwihana bitagishoboka. Twabonye neza ko umwuka wera atazahora ruhajya n'abantu. Rero Imana irimo irararika buri muntu wese kugira ngo yongere yisuzume. Dore Yesu ubwo agiye kuva hera cyane, urubanza rukaba rurarangiye. Abantu bazaba batarihanye ibyaha ngo nta muhuza bazaba gifite. Mbese muntu w'Imana uzaba uhagaze hehe? Reka mbabwire. Ubwo hepfo bakomeje kuvuga ibintu byinshi cyane, ariko bavuga uburyo ibyago birindwi bizaba byasutswe. Baranditse 2020 inzandiko zibanze. Nabonye Yesu akuramo imyambaro ye y'ubutambyi, maze yambara imyambaro ye ikomeye ya cyami. Ku mutwe we hari amakamba menshi agerekeranye, yavuye mu ijuru azengurutswe n'ingabo z'abamarayika benshi. Muri icyo gihe yarahagurutse. Muri icyo gihe ibyago by'imperuka byasukwaga mu batuye isi. Bamwe bivovoteraga Imana kandi bayituka, abandi bihutiye gusanga ubwoko bw'Imana barabwinginga ngo bubigishe uko burokoka imanza zayo. Ndagira ngo babwire abantu bazaza kudushaka,
Ibi bibwiriza turimo turabwiriza. Turabibwiriza abantu wenda harimo bari kubyakira. Harimo n'abantu bari kubyitaho. Turimo turatanga inyandiko. Harimo abantu bari kubyitaho. Turimo turakoresha uburyo bushoboka bwose hari abari kubyitaho. Ariko reka mbabwire abo bantu bazabona umugisha nibabyitaho. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo abantu batari kubyitaho mu minsi iri imbere neza neza bagiye kuzisanga barimo badushaka kugira ngo tubabwire bino bintu ariko bakihana imburagihe. Ndashaka kubabwira ngo iki kigiso nashatse kukita ngo kwihana imburagihe. Abantu benshi bagiye kuzihana imburagihe bitagishobotse ariko abantu b'Imana ndagira ngo mbabwire ngo Imana iracyateza amaboko mushaka uwiteka bigishoboka kwabonwa mu kandi mumwegera kiri bugufi. Baranditse ngo muri icyo gihe ibyago by'imperuka byagwaga ku batuye isi. Bamwe bivovoteraga Imana kandi bayituka. Abandi bihutiye gusanga ubwoko bw'Imana barabwinginga ngo bwigishe kurokoka imanza zayo. Ariko abera nta kintu bashoboraga kubamarira. Amarira ya nyuma yo kuririra abanyabyaha yari yarasutswe. Kubasabira n'umubaro mwinshi ubuheruka byari byarakozwe. Umutwaro wa nyuma wari ikorewe kandi umuburu uheruka wari waratanzwe. Mbese ni turi gutanga umuburu uheruka? Mbese ibi turi kuvuga abantu bari kubyumva bizera ndagira ngo ibintu turi kuvuga mu byumve kandi bayobozi ndashaka ibi mu byumva bapasitori ndashaka ibi mu byumva barimo ndashaka ibi mu byumva bakuru b'amatoro ndashaka ibintu mu byumva abantu bose bo mu nzego zitandukanye bari ki bishop na ba bishop na bari ki deacon n'abandi bose na ba papa n'abandi ndagira ngo ibi bintu mu byumve neza kubera ko ibi bintu bigiye kuzagaruka kandi abantu bagiye kunyinyirirwa cyane ariko bazifuza ko bumva umuburo batacyo ubonye kandi twaragize igihe cyo kubinginga. Nshuti z'umusaraba iri nirarika riheruka kandi rikomeye. Baranditse ngo amarira ya nyuma yo kurira abanyabyaha yari yarasutswe. Kubasabira na mubabaro mwinshi buheruka byari byarakozwe. Umutwaro wa nyuma wari ikorewe kandi umuburuheruka wari waratanzwe. Ngo izwi ryiza ry'imbabazi ntiryari ricyongera kubararika. Igihabera nabo mu ijuru bose bari bashishikajwe n'agakiza kabo ubwo ntibari babitayeho. Urupfu n'ubugingo byari byarashyizwe imbere yabo ngo bahitemo. Benshi bifuje ubugingo ariko ntibagira umwete wo kubwakira. Hariho n'igihe ushobora kumva wenda ijwi rikomaga ku mutima wawe ukumva hari wenda urarakirwa kwihana ukavuga uti buriya nzabikorejo bundi reka mbanze ndebe ariko hano baravuze ngo ntabwo noneho igihe kizagera iryo jwi rirebe itagishobora kuza ahubwo hazi ijwi rikubwira ngo gwino wihane ariko rikubwire deje imanza zararangiye utagishoboye kwihana. Mbese wakwihana hakiri kare? Mbese wakwigobotoye iminyururu ikuboha kino gihe warangiza ukiyegurira Imana? Ntabwo bahisemo ubugingo none ubu nta maraso yo kubahongerera ngo yeze icyaha cyabo. Nta mukiza w'umunyamuwe bari bagifite ngo abingingire agira ati ihanganira umunyabyaha kandi kanya gato. Abo mu ijuru bose bari bakikije Yesu maze bumva amagambo ateye ubwoba agira ati birarangiye. Inama y'agakiza yari yasohojwe kandi abantu bake nibo bari bahisemo kuyemera. Ni bake cyane. Ubu butumwa buzemerwa n'abantu bake ugeranyije n'abantu batuye muri iyi si. Abantu bazemera inama y'agakiza kwisohora mu bugingo bwabo ni bake. Ariko ndakwingingira kugira ngo ubemo. Ndakwinginze kugira ngo ubihe agaciro. Ngo bazaba ari bake cyane. Ngo kandi ubwo ijwi ryiza ry'imbabazi ryacecekaga ubwoba bwinshi cyane bwafashe inkozi z'ibibi. Mu ijwi riteye ubwoba bumvise amagambo avuga ngo mwaratinze cyane reka nongere nyakube mwaratinze cyane. Aya magambo azumvikana mu majwi y'abanyabyaha bashaka imbabazi z'Imana birukanke ku bana b'Imana bakubite ku nyanja bajya hirya no hino bashaka amagambo y'Imana ariko ngo marayika yaravuze ngo ntayo bazabona. Mbese muntu Imana washatse Imana bigishoboka. Ngo baranditse ngo abatari barahaye agaciro ijambo ry'Imana bakubitaga hirya no hino bava ku nyanja bajya ku yindi bava mu majyaruguru bajya burasirazuba bashakisha ijambo ry'Imana. Marayika yaravuze ati ntibazaribona. Ku isi hari inzara. Ntabwo ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi, ahubwo niyo kumva amagambo y'Uwiteka. Ni iki batajyaga gutanga ngo bumve ijambo rimwe ribabwira ko Imana ibemera? Nyamara ntacyo bari bagitanze, ahubwo bagombaga gukomeza kugira inzara n'inyota. Bagiye bakerensa agakiza uko bukeye n'uko bwije, bagaha agaciro ubutunzi bw'isi n'ibinezeza byayo, bakabirutusha ubutunzi bwose n'ingororano byo mu ijuru. Banze Yesu kandi baha agaciro abera be. Uwandu yagomba gukomeza kwandura iteka ryose.
amagambo asoza ngiye gusoresha muri kino gitabo aravuga ngo ubwo abanyabyaha babazwaga n'ibyago by'imperuka benshi bararakaye cyane byari bibabaje cyane biteye ubwoba ababyeyi bitakanaga abana babo babarakariye cyane abana nabo bakitakana ababyeyi babo abahungu bitakana bashiki babo ndetse n'abakobwa n'abasaza babo biba uko urusaku rw'imiborogo rwumvikanaga ahantu hose abantu babwirana bati ni wowe wambujije kwakira ukuri kuba kunyijije iki gihe giteye ubwoba abantu bahindukiranye abashumba babo ababwiriza babo abapasitoro babo abapadiri babo ababishopu babo abapapa babo n'abandi batandukanye nabashehe babo n'abandi batandukanye abantu bahindukiranye abashumba babo babarakariye cyane kandi babitakana bavuga bati ntabwo mwatuburiye mwatubwiye ko batuye isi bose bazahinduka kandi mwateraga hejuru muvuga muti n'amahoro n'amahoro kugira ngo mutumare ubwoba bwose twagiraga ntacyo mwigeze mutubwira cyerekeye isaha kandi nabatuburiye ibyayo mwavuze ko arabaka n'abantu babi bashobora kuturimbura dore ikibazo gikomeye cyane abantu bagambaniye inshingano zabo bari barimo bari barashyizwe mu myanya yo kugira ngo bayobore ubwoko bw'Imana babuyobore kugakiza ariko ikintu cyabaye ni ikintu kibi cyane kandi gikomeye ngo bararebye ngo banga kuburira abantu mbese so araho yavuze ngo abantu baratambikije mu bwami bwo mwijuru banga kwinjira ngo nabashaka kwinjira banga ko binjiramo aba bantu bari bafite abizera bameze nk'aba bafite mu biganza byabo mu bitabo by'itoro bari babafite imbere mu materaniro babaga babafite barangiza ntibababwira umutumwa nk'uko buri ngo abanyabyaha yihane ibyaha kandi ababarirwe narangiza agendere mu butumwa bwiza kandi abwirize ijambo ry'Imana nk'uko riri anaryizere nk'uko riri benshi bateje agaciro umucyo wo kwirinda benshi bateje agaciro ubuhanuzi benshi bateje agaciro umwuka w'ubuhanuzi bakajya bavuga bati izo ni inama za mushiki wacu noneho rero umubwiriza wese n'umuntu ushyushye cyane ushaka kugira ngo akangure ubwoko bw'Imana ushaka gutoza abantu gusenga ushaka gutoza abantu ivuga butumwa ushaka gutoza abantu kwihana no kubarirwa ibyaha aha ikintu bahitaga bamukorera gikomeye cyane nuko ngo aba bashumba bahitaga bamusebya bakagaragaza ko ari umwaka bakagaragaza ko ari umunyabinyoma bakagaragaza ko ari umuntu ugiye kurimbuza abantu hanyuma kugira ngo ikizere yarafitiwe gitakare hanyuma rero ngo ikizere cyaje gitakara abantu benshi nabizera barangiza bagahita bagendera muri icyo kigare bayobowemo n'abashumba babo n'abapastoro babo bisoza barimbutse ariko ngo igihe barimbukaga ibintu byo ngo byari bikomeye cyane ngo kubera ko ngo bahindukiranye abashumba babo barababwira batumva rero mwateye hejuru mutubwira ngo ni amahoro mutubwira yuko nta kibazo gihari ntibwiyeze mutubwira iby'iyi saha ntibwiyeze mutubwira ibyo kwihana no kubabarirwa ibyaha none dore bitugezeho none ubu ngubu tugize ubwoba none ubu ngubu ntacyo mbwiyeze mutubwira ngo nabashatse kutubwira mwatubwiye ko ari abagome mutubwira ko ari babi mutubwira ko ari abantu bagiye kuturimbuza none tuba twarabonye ubugingo none twanze kubakurikira twanze kumva ubutumwa batubwiriza kubera ko mwatubeshye reka babwire ibintu ngo bizaba bikomeye cyane ngo nabonye ko abagabura batigeze barokoka umujinya w'Imana abo bagabura batigeze barokoka umujinya w'Imana ngo ububabare bwabo bwari bukubye inshuro 10 ubwabo bayoboraga bavandimwe inshuti z'umusaraba mu gihe ndi gusoza ndimo ndabararika kugira ngo buri muntu wese yongere yisubiremo neza arebe ahantu ahagaze mbese wowe muntu w'Imana uratekereza ko bimeze gute ndagira ngo buri wese amenye ko amazi ari marenga inkombe amazi agiye kurenga inkombe kandi namara kurenga inkombe bikagera ahantu umwuka w'Imana uzaba utakimushyikira bikagera ahantu ubuntu bw'Imana n'imbabazi z'Imana udashobora kuzakira ntuzigera uvuga ngo dore abantu baragushutse dore turimo turatanga umuburo hakiri kare dore turatanga umuburo tugira gute abazashaka bazavuga ko turi abanyabinyoma abazashaka bazavuga ko turi gukabya abazashaka bazavuga yuko tumeze gutya abashaka bazavuga ko ibyo tuvuga wenda twasaze abashaka bazavuga ko twasinze ihira abashaka bazavuga ko twavangiwe abashaka bazavuga ko dushaka kubarimbura ariko ndashaka kubabwira ngo mu minsi iri imbere ubwo imbabazi z'Imana zigiye kurangira muzabona yuko mu by'ukuri ikintu gikomeye cyane muzabona ko mwari bukeneye kuba mwarumvise ukuri muzabona yuko abantu bitambitse hagati yanyu n'Imana muzabona yuko mutagombaga kwiringira abantu ahubwo mwagombaga kubaha amategeko y'Imana ko ntabwo tugomba kumvira abantu nibyo batubwira ngo nuko bari mu nzego zo hejuru nasomye amagambo avuga ngo uko iminsi izagera hejuru ikagenda irangira uko tuzajya tugenda dushyikira imperuka ngo ni kubuhakanyi bw'abahoze mu myanya yo hejuru mu rwego rw'idini ngo buzajya bwiyongera cyane
ngo ubuhakanyi bw'abahoze mu myanya ikomeye buzakomeza kwiyongera. Mu yandi magambo, ntabwo mu nzego nkuru z'idini zacu, ntabwo abantu bazarushaho kugenda babo bakristo, ahubwo uhere mu nzego za conference generali ukagenda umanuka ukageza mu nzego zifata ibyemezo, ubuhakanyi buzarushaho kwiyongera kandi abantu bazarushaho kugira imbaraga kubizera babumvisha yuko mu by'ukuri bagomba kwitondera ikitwa ngo n'ubwaka cyangwa bitondera ikitwa mu nyigisho z'ibinyoma kugira ngo babaheze mu mwijima y'icuraburindi bizasoze bose bajyanye igihe nomu. Ndagira ngo babwire rero gusa ijambo riteye inkomezi ryiza cyane. Nasomye amagambo avuga ngo nubwo harimo abantu benshi bazarimbuka muri conference generali eri nawe teranditse ngo nabonye bamwe baragenewe kuba ibyo kurya byinyo, ngo mbona abandi baragenewe gusukwaho ibyago birindwi, ngo ndangije mbona abandi ngo bazasanganira Yesu badapfuye. Rero ndagira ngo mbabwire ibyiringiro bihari nuko harimo mu bapasitoro bacu, harimo mu bateolojia bacu bamwe bazicisha bugufi imbere ya ntama, barangiza bakarengera ukuri, barangiza bakarwanirira ukuri, naho umugabane munini wo bazaba baravuye ku kejo ndetse bazagambanira abana b'Imana bazatugambanira imbona nkubone namwe mubibona. Ariko ndagira ngo mbabwire ikintu gikomeye cyane. Bavuze ko harimo bazasigara bahagararanye n'Imana, abo bapasitoro bake cyane bazabasigaye, ngo harimo n'abazasanganira Yesu badapfuye bari muri conference generali, bazasanganira Yesu badapfuye ku bicu, abo ngabo barahari. Rero ndagira ngo mbabwire nta bapfira gushira. Imana y'amahoro iduha umugisha kandi buri muntu wese atekereze. Twigaga amagambo avuga ngo amazi agiye kurenga inkombe cyangwa se arimo ararenga inkombe. Twigaga yuko abantu bagomba kwihana kandi bakabarirwa ibyaha byabo. Twigaga yuko abantu bagomba kwirinda kononekara kuri muri iyi si. Isomo risoza rikomeye cyane ryirarika riri muri Yesaya igice cya mbere umurongo wa 16 kugeza 18. Yesaya igice cya mbere umurongo wa 16 kugeza 18 haranditse ngo nimwiyuhagire mwiboneze, mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu biva imbere yanjye, mureke gukora nabi mwige gukora neza, mushake imanza zitabera, murenganura abarengana, mucire imfubyi urubanza, muburanire abapfakazi. Nimuze tujye inama ni ku Uwiteka avuga, nubwo ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba birahinduka umweru bise na sheregi, naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu, ariko nimwanga mukagoma inkota izabarya, kuko akanwa ku Uwiteka ariko kabivuze. Ndararika buri muntu wese unyumva mu nzego izo arizo zose, waba umwizera usanzwe, waba usanzwe usenga, waba usanzwe udasenga, waba usengera mu rindi dini, waba ubarizwa hagana hehe, ndararika buri mwizera wese, ndararika buri muntu wese, ndararika buri muntu hatitawe ku rwego arimo. Ndamusaba kugira ngo yumvire uno muburo. Uwiteka aravuze ngo nimuze tujye inama ni ku Uwiteka avuga. Byashoboka ko waba waragiye kure cyane, byashoboka ko waba warayobejwe cyane, byashoboka ko waba warabundaraweho cyane, warangiza ukanga kumvira ubutumwa bwiza, ndetse byanashoboka yuko waba warabutaraye ku bantu nawe ukanga kumva ubutumwa bwiza, none ukabona mugiye kurimbukana mwese. Uwiteka arakurarika muri kano kanya kugira ngo wiyegurire Imana. Ahari waba wumvise ijambo ry'Imana bwa mbere, ahari waba waragiye wikereza cyane, waba uri umupagani rwimutara na senga, waba wibera mu nzoga no mu ndaya no mu kibyose bibera no mu muhanda n'ahandi, ariko ijambo ry'Imana rirakurarika. Uwiteka gufitiye urukundo, Uwiteka aragushaka, arashaka wihana bigishoboka. Nimushaka Uwiteka bigishoboka ko abanwa kandi mu mwambaza akiri bugufi. Uwiteka duha umugisha, Uwiteka baha umugisha abawe kumvira buno butumwa bwiza kandi abashoboze kwihana. Imana ibashoboze, natwe tuzabane namwe mu ijuru mu izina rya Yesu. Amen. Kwicishe bugufi dusenge Imana. Ayi Imana uhoraho, turagushimye cyane kuduhayira ijambo rikomeye, ariko kandi mwami tubonye bikomeye cyane uburyo isimaze guhindana, isimaze kuba mbi cyane, isiri kugenda yanga abaturage bayo kandi nanone ihwimanijwe nabo, kuko banze amategeko yawe bakica isezerano ridakuka bagahindura amategeko yawe. Mwami Imana turakwinginze kugira ngo tubabarire. Dusabiye mwami abayobozi mu nzego zitandukanye za leta kugira ngo bahe ubwenge n'ubushishozi bwo kuyobora muri no misi heruka. Dusabiye abayobozi b'amadini mwami, dore mwami ibyanditswe byera bitugaragarije ubuhanuzi, ntabwo bwari ubuhanuzi bwiza bugaragaza amaherezo yabo. Benshi mu bayobozi b'amadini tubonye ko bazahura n'ibibazo bikomeye, tubonye ko bazajya bazitira umucyo w'ubutumwa bwiza ngo utagera kubizera bigasoza nabo ubwabo barimbutse. Rero mwami turakwinginze ngo uyu muburo ugeze mu matwi yacu,
buri muntu wese muri twebwe buri muntu wese wumvise uyu muburo umushoboze kwihana umushoboze kubabarirwa ibyaha kandi umushoboze gufata imyanzuro yo kukwiyegurira tuhe umugisha kandi tugirire neza kandi dushoboze kumvira ijwi ryawe udushoboze kumvira ibyo umukabwira amatorero tukwambaje mu izina rya Yesu amena.